I think so. Nabo bashobora kuri abizi. Gute se ko nzi uko. Ni gute bankompara, ni gute bavuga, ni gute ngere ndi mugenda kababaje kukundwa imara nyicira izina. Ngo ni muri fight. Ni tabaribu. Mwiperereza bakubwira. Mwiperereza bagushyizemo. Yes, ni tabaribu atari ndo bijyanye yo. Ribira amagara bamenya ngo ino ndanga iminsi ibiri. Ngo ko nukomeza ko turaza kukwifatera. Eh? Ibintu twaje turimo byo mu bugambanye bwinshi. Bwinshi. Ariko mwe nari umbuzi. Nawe barakugambaniye se bame. Ntago wangambana ko benshi bangambane mbizi ko marangambane. Ahubwo mbafasha kungambane. Hari umuntu wangambane saa kumi n'imwe n'iminota makumyabiri n'itandatu. Muhembera kangambane yigendera. Azimenye, katureke yose azayimenye. Gusa naramuhembye. Reka. Yamenye n'ikintu muhembeye. Ariko arazi ko adushije ubwenge ari mu kagambane. Ngenda no kwishyo kugambanirwa nta kibazo. Wagambaniwe mu majwi cyangwa wagambaniwe mu byavuzwe. Nabonye aho inshuti ishobora kuguterana. Nabonye aho ushobora guherekeza umuntu arimo arakugambanira. Nabonye aho ushobora gucukurirwa umwobo ugashida ukusimbutsa bitewe n'uko kavuyo k'abantu bagendaga. Kandi ariwe wawucukuriye ugomba kuwugwamo. Bitewe n'uko mwari benshi mufatanye ugashida ukunyuze hejuru utazijya mu mirenge. Ahubwo ntihabuze abawugwamo. Benshi. Bamenya enye na magana atandatu. Bavu eshanu na magana. Miliyoni imwe n'ijana cyangwa ibihumbi magana cyenda by'abo Francis abandi reka twishyiramo amafaranga yabo bazanye duke magana atatu magana abiri izo ni miliyoni cumi na cumi n'enye na magana angahe imodoka yabaga cumi n'ebyiri nitwe twayiguzira imodoka n'inyungu ku bateguye irushanwa yes umusoro ni okazi y'imodoka narayirebye haguye icyambabaje ni uko bamuha imodoka y'okazi buriya bamuha n'inshyashya ahubwo kuko twatanze amafaranga menshi mu byo bahavu yavuze muri cya kiganiro cyo warakirebye cyagaragazaga agahinda ke niki yavuze nawe uvuga ko gihuye n'agahinda kawe agahinda kanye nawe ugasa nk'akabahavu yes reka ngusubize kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV nizere yuko umeze neza niba bitameze neza ukaba dukurikiye aho uri mu bice binyuranye by'isi ndagukomeza ndakubwira yuko ubuzima tubamo niko bigenda uyu munsi biba ari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi biba ari bibi cyane kabisa utabona imbere utabona igisubizo cy'ubuzima ariko ejo bikagenda neza kubera Imana amen bene Imana Ramazani nawe arabizi bene Imana bene Imana umugisha nanjye guhindura intebe nibagiwe ko bansetse kandi igihe nahindutse kubera nahindukiye kubera yuko nyine turi kumwe kugira ngo murebe neza njyewe n'abamenye twicaye kuri hoteli galaxy mu kiyovu wambaye ka bi bi ukabonye landi ku mupira wawe kabamenye bakame iyo zina uvuga uzi ukuntu rikomeye ku buzima bwanjye Imana ni izina ry'umuntu ukomeye ku buzima bwanjye ubu bene Imana niyo mpamvu wafitanye isano ya hafi mu kubyarwa papa we muri batisimu ngahumva uyu wo muri batisimu biba ari ibintu byoroheje papa wawe mu kubyarwa biririyo ngo ni papa wawe cyangwa mama wawe kuko bene Imana rikora ku bakobwa no ku bahungu nakiriye bamenya mutoto kutoka town pale Nyamirambo rwa Mpara agakweto keza cyane ariko nayo mbaye akeza akangira keza cyane ugiye burayi uragiye urazengurutse koko n'abantu bankunda yo uze n'umuntu uguha gift ngo nzanire ariko nahuye n'abantu bagukunda ariko nta gift bampaye izi niza nyo tagira ngo nizawe nambaye uzi ko ushaka gusanga izo ngo twambaye abantu twahuye mukunda bamenya nta muntu wampaye kado wampaye zari za Brianne n'iza abandi bantu Brianne bamwoherereje amayero amafaranga ngo ni menshi bamuhaye ni menshi cyane yahise afunga telefone narayabonye na madorari ahubwo si amafaranga nabonye warayabonye menshi mu cyamverope ya postinze ahubwo yayimena atabwiye abantu menshi ngo asebya byageze nko mu gihumbi bibiri nka bindi nka bingahe
Abibi nago bigeramo. Telefone yaza ifunga ubu ngubu ntago iri kumurongo. Ako na bibiri ni byinshi my friend miliyoni. Ubu ngubu ntiri kumurongo. Eh, ako sajya kugura abantu. Yaza ajya kurya amafaranga. Kwese mvuga ati yesa apostinga atubundagiye. Atubundagiye. Ubyo gero baracyarya amafaranga kugeza none. Eh, ako bunda amafaranga y'impano ugomba kuyirira. Mhm. Mtoto kutoka Rwampara. Amina. Eh, wamirosa neza kabisa. Merci beaucoup. Uzi ko wagira ngo ufite fiance. Yewe. Eh, ni wowe ndi kuvuga. Nawe. Nawe. Fiance, muna ufite fiance basa neza. Eh, cyane. Ntubona ukuntu nza. Nzamushaka. Ntubona ukuntu ufite umugore rega. Aracyari mutoya. Mhm. Eh, nandi ko n'umugore wasabye mukanya. Mwari muri kumwe. Eh. Wanza ko mwifotozanye. Sabe yangu zaje uzandege ngo nifotoje mu gore wawe ga dushora kwifotonya ukazampinduka nyuma nifoto ntago nzana umwayifotoresha oya sinaguhinduka eh nese kare uyu wanyu hariya ari kumfotoresha telefone yanyu ntufotoresha uyu wanyu hariya eh hariya neza utuye neza ariko niyo mpamvu eh nzajya nca aha hantu nange agira kuna ngenza eh umbwiye ati uyu wacu utize nta kuntu zanitwaza kandi ati umuntu uyu wacu none se yitwa bamenya Ramazani akaba ari director wa filime zirenze imwe by'umwihariko muzi bamenya akaba asanzwe akora ama publicite akora ama video agamije ubucuruzi afasha abantu gukora design yo gukora advertisement y'ibigo cyangwa se kubafasha gukora advertisement yaba we abikoze cyangwa akoresha abakozi akorana nabo akaba ari umusilamu yes kazi Gabo Musilamu nago gira gitsina no Musilamu eh Musilamu kazaba eh nka Hajati Jori ni Musilamu kazi Hajati Jori kandi wanye ku mwana we yamaze kugira imyaka 10 ningaya yakuze afite 21 eh yageze eh wawe ndi mukuru afite 21 ndi kinyarwanda eh afite 21 naramusubiye mu rwanda n'uzi kuvuga kinyarwanda ngeze yo bandi kinyarwanda barantekera koko Bubu mushemeza bite? Eh byari biryoshye. Banekeye ibintu ntibuka izina by'abayisilamu biryoshye. Barisha intoki kuntu. Dore yabyibushye na wawe ndi wawe ndi uri narutse gato mukuru wawe. Nabonye yatangiye kubyibona. Ni icyakura no kubaho neza. No kubaho neza. Numvise ngo basigaye batuye hafi y'umujyi. Kigana nagi kwishanya Jolie n'umushuti wawe. Eh nabo kwetera. Jolie Jolie ni umuntu mwiza cyane. Ejo wende bafite barbecue bazakora hariya muri mu gace batuyemo k'abaframa. Yo gukusanyiriza abakene nabonye barana koteje n'umwana wazanyaga gakese kuzemo ibice kuzemo ibice kigaje cyose nakirebye ndagikurikira oya urebe ko nzajya gusaba bara kwa Hajati Jolie reka abakobwa beza ko abana be n'uro byaranshimishije umwiza noneho nabwo baravuze ngo bazashaka abanyarwanda baravuze bati twebwe nta bazungu aho ngaho nese mbwiye Hajati Jolie buriya bati Jolie yako baba ko yarumetise kana n'ikindi ni abayisilamu Yarikoze. Kandi urashaka kumugabo w'umuyisilamu. Yarikoze hanyuma. Mbere ngo uyu haja uramutanga cyane. Kwa haji. Keza. Keza ni keza cyane. Keza ni keza. Kandi ikinyarwanda. Kandi ikinyarwanda. Nzata mwigisha ikinyarwanda uriya we. Azata gifata. Ikibazo rero avuga igiframa. Giframa? Navuye wemenye ijambo rimwe mu giframa. Ariko ntago njye niza kuvugana nabo umunsi umwe. Twize gura mu bukwerega, twize kujyana mu bukwe nabo. Twize kujyana mu bukwe mu Ruhengeri. Turaho tugenda tuvugana. Barabyumva nyine wabise ko abantu n'abantu muravugana byanze bikunze mwaca n'amarenga ariko muravuga ariko muravugana eh ariko kandi ikinyarwanda se bavuga ikinyarwanda neza oya nyine bavuga kimwe gifuye bavuga iyo bamenya eh babyumva mu karibi no roje yarabwiye ngo mu karibishe basi ngo mu karibishe eh ahita ambwira ngo mu karibishe Jori yabwiye umukobwa ngo mukaribishe mugeni mukaribishe ahita amubwira nyine ubwo yabimabwira keza ngo mukaribishe ngo name karibu nahita ambwira ngo mukaribishe ntabwo barenganya abarenganya ni ukuvuga ngo bari abana bakuriye mu bihugu bivuga indimi zitandukanye ntabwo bamurenganya ahubwo nakuriye bameze baragerageza kandi ikintu cya kabiri amaraso yabo aravangiye urumva ko ni abametisi kwa umetisi ushobora kuba nka murumuna we ubona ko we ashyiramo phone nyinshi cyane kugira ngo ashobore kuba yavuga ikinyarwanda buriya rero ntibigutungura bamuzanye mu rwanda akamara nk'imyaka ibiri yabavuga ikinyarwanda rwose babura asiga avuga ikinyarwanda noneza papa avuga ikinyarwanda noneho yabaye n'agakumi asiga avuga ikinyarwanda yarambwiye ati ubungiye noneho nagashaka n'umugabo nagahita nishingira n'urugo nagahita nine noneho nanyagukora agiye no kuza kunsura nagahita mwerekana fiance wanjye
Ndabundi yamabaga yari byari barambiye. Ati nagahita ambira nyogokuru nye nyogokuru ndanakwereke. Babo mubona ari agahungu. Oya ndagakobwa. Ndagakobwa ari giye twabaye. Babo muzi kuva kera buriya. Zamani. Zamani ashyize na mama we bwa mbere bakibazana. Batangiye kurimba ramukuye n'umuraperi. Musaza umuraperi. Agakina football. Nabanzanira ye. No kuya ijanye mfite foto ndi kumwe nawe kera kuri flash. Yaramwe kuri mukuru. Babazanye nda. Wewe uri mukuru. Ndashaje. Maze gusaza. 30 yikubise mu byarangiye. Ugake. Mvuga nka 40. Oya. None se bame. Rebo ibaza ko wabyinanye. Wabyinanye na Samusure. Ndakubyina n'umuntu ashaka kurusha imyaka. Oya mwabyinanye. Uri wo kumukonda. Oya. Wo kumukonda Samusure ari president wacu. Ariko wabyinaga kumukonda. Yee nabyiraga ku mukondo cyangwa ku mpembe cyangwa ajya no muri korari kuririmba byose nari ndi tu travel bose nari urumva uri muto ndi mukuru yazanze ko ndi mukuru 40 waye 40 nta mfite yaburaho umwe se nta niyo ndanageza ntabwo ndi muri kimwe cyakangaye cyabyo kuba ngo ndimo ndasatira 40 cyakoze ashagiye nzuza 30 nzishimye yego rata sabe kandi sabe zawe ni mukuru ese wame utekereza ko mfite imyaka ingahe ni ivanjili mfite imyaka ingahe ungereranyije na Chita Magic. Chita Magic afite nk'imyaka 32. Gusa se? Cya 33. Iyo urebye uruhare ukareba imvi, wumva 30. Bishobora kuba ari iby'iwabo biriya. Wapi? Sabe ufite imyaka 34 cyane 3. Yezu mwiza. Reba iri toto babe. Nyine wari. Irebe, noneho nanyu ndee. Yezu nuko mfite toto. Shema kumvikane ko yagejeje ahangaha ndabyutse mbyimbye amatama cyari mu gitondo cya kare kandi mbyutse nasinzire mbyuka mbyimbye amatama bamenye yashyizeho itegeko ryo kumufirima ntihagire umuntu uze kurenza hano ngo no gufirima ukanyiswa birenza nta kuzagaruka njye mujya mu mufirima nari ngeze aho kugupresenta bamenya niwe director w'iriya filime mukunda niyo filime yonyine muri uru Rwanda igira views nyinshi niyo filime mu masaha 5 ibifite 170 niyo filime mu masaha 28 bifite 200 na harahiye niko bavuga harahiye ese wame ubigenzo reka mbere kuri views ni imana ngiye na filime nayirageje uwiteka imana ikomeye izindi se no kuvuga ko nyagasana atazishyigikiye arazishyigikiye none wagiye gusera tuti ingo nyinshi zagiye mu kiriziya siko zikibana ndabona ntari kukureba neza abantu gutya ingo nyinshi zose zagiye mu kiriziya zose niko zikibana Nuko ngo kuba baragije imana mwese siko mugumana. Nuko bavuga ngo buri gisha imana buri muntu wose ukwe. None se bigenje gute bame? Ndasaba imana igihe cyose. Kuko hari ibintu June yigeze kutubwira ngo wagiye muri Tanzania. Nagiyeyo. Gusura Tanzania. Oya ngo gushaka ngo umupfumu. Ntabwo bishoboka na umupfumu ukora muri internet. Ntabwo bishoboka. Nta mupfumu wakongera views. Ntabwo bishoboka. Uri boost se ni YouTube. Ura kandi babanga nta n'uburozi burenga inyanja. YouTube ko dukoreba muri Amerika ubwo buruzi bwa bwarenze iranyanja zose nizuhide nizashyizika bikagenda bukagera muri Amerika ba numunwa kina abantu za brief nyamo n'ikintu kimwe ntajya n'umuntu uzashuka umuntu n'umunsi n'umwe ngo views ushobora kuzibona ugiye kumupfumu ntibishoboka kubera iki rero ya internet niba kuroga sabe bikunze sabe wamuroga ko hagati yawe na sabe na internet biza guze gusaba ariko se ngiye na internet naroga internet n'utwa ugenze gute bame Zira views ni nyinshi nuko ikwima. Uteka Imana ikomeye nange bira nibitangaza. Ni nge bibitangaza kuri nge nange. Ni Imana bira ni byose. Kwizera ko ibintu ushobora gukora kandi ukora product nziza ukanayivunikira ukumva ko ni ibintu bishoboka. Nubangiza 70% ukati hari uwiteka. Ibintu byose birashoboka. Ukanafasha. Cyane kandi byukuyemo ukajya no gutangaho. Bega views. None se wame wubona bimeze bite? Nibitangaza ibyo byancanze. Ajya bincanga. Iriya cyano we wayidutije ho gatoya tukajya twiriwa tureba mu kuntu bimeze. Bega views we. Take imana ikomeye. Filime 50 abantu bakayireba bati watu bari gwe tudushirira hindi. Kuba kwicara ku kibuga nzu kiga abantu bakeneye iki? Abantu bakeneye iki? Ukabahata icyo bakeneye. Ari gihe tuba tuzi ko bakeneye amamodoka, bakeneye amazu y'amayetaje, bakeneye ibintu byiza. No. Fast content abantu bakeneye content ubungubu inzu ntabwo ariko harakantu mwashyizemo nabonye ko ikosa shaho ngiye nyireba nirondereza ubugeze ku 40 urumva kandi ngiye ndi umufana nyireba nk'umufana hari n'igihe ndi burayi nayirebye nshyiraho commentaire sore yagaruka hanyu nashyiraga ko commentaire ku biganiro byawe umva noneho hari ahantu mwavuze pole
abwira ntuze wa mukobwa amwita guke gute umwe usa na cita teta ngo ati samunane ugomba kujya kwishyuza wa muntu kajya no kugira iki niki dora amasaha agiye kugenda aranye ndagiye ati samunane gurutse muri iPhone tubora saa 10 minota 10 ubona muri iPhone ari harimo saa 10 minota 10 igaye buri wo tiki ariko jo no gusanga isaha bidahura ubundi yari cyambere ni konti agore murebye cyane murebye cyane wagende urumva ati samunane rero ari je no kwereka ega idefite oya idefite igi oya hoye isaha muri gushutinga isaha muri gushutingira ni yongiye oya gende isaha shaka kwita ari kugiye kuko ishoka ahubwo telefone ya petari kugiye oya oya ndavuga yura mukobwa telefone ntakuntu yaba itari kugiye sinzi uko byagenda ubu tuvuye ku telefone itari kugiye kuko twashutinze mu twashutinze mu masaha ya kwa kundi bagiye muri sport imihanda bayifunze umva twa tukiri kare ubwo sinzi ku telefone kuko nibyo bya bimwe oya nyuma hari yo mwashutinze nyuma ya saa sita yerega nyireba nanariza mu masaha twa twapoze nyireba nanariza twagize amakabazo nuko twagizemo akabazo nyuma sasa turapozinga nkuko Money Power ahantu yagiye kubona na Keza akavuga ko agiye kubanza kwihagarika ntigeze yihagarika nabigeze ihagarika nuko rero ariko nabyanagaragaraga we yarahagaze aramubeshya ngo ngiye kwihagarika arareba arongera agaruka afite icyo arebaga buriya muzakimenya nyuma narubwira sene yawe yarangiye reka iriya sene yawe mbere njya kuyikora ntabwo yari sene ngomba gushya muri filime yari flashback Keza yibuka kuri wakoze kiriya kintu ariko ndarenda unyandanariza neza mbona ko ngomba kuyigaragaza aho nkayikata agace gato kamwe nkagasigaza kamwe iminota yo twakinye bakinye itatu narerekanye umunota umwe n'igicu ndi n'icenda wubika urumva rarangiye komba nabiri warebye neza ye barabiri n'ubwo nzagiye kwihagarika travaisse wewe rwose wabirebye njye ngo n'umuntu urebuka nguko nawe ugafata iyo karimo ugongeye kuzajya nita kureba ku masaha y'abantu cya kabiri bakinana bigeze kunkosoramo kureba mu marinete abantu benshi bakina bambaye amarinete ahantu bakina bareba hajya bareba bakareba no mu kameramani yego nibyo hari igihe twabonaga sawundi muyifasha gutya ngo murika mu marinete y'undi muntu rero mba ko nabyo nsigaye mbyitaho cyane ariko nibura hose bibaho bibaho niza ko nibura umuntu muri filime ikomeye cyane Fast and the Furious yari afite imbunda icuritse ikibuno cyaje kigaragara muri teke y'undi muntu umuntu waganiraga ayo fata teke ya kabiri iza ariho umunwa noneho uzamuye kandi imbere yari injuri cyari ikibuno nabira ndabibona njya muri komentwe ndeko abantu babyanarije none sinzi amafoti nagiye kuranya nyuma yuko babonye amafoti nsanga ibyo babishyizemo yuko byabaye ibyo bintu ibyawe nabyo rero ntabwo ni ibintu bisanzwe nta muntu narebye muri komantere ntabwo ushobora kubibona nta muntu wabibona twebwe ni kontenti baba bashaka kandi urabizi ko muri filime akenshi habamo n'ibintu byo kubeshya ntabwo ari ukuri kuzuye nimba murashaka kujya ngo akajya kuri telefone ngo ajya kuyivugiraho atarimo arayivugiraho n'undi nawe twamushuti nshya arimo arayivugiraho tukazihuza rero niko filime imeze y'akantu nkunda buri bamenye urakazi nkunda bamenye ari gutekereza ibintu bidashoboka ariko si uru rugo nk'uko abyara rwera bagereza uru rugo kumva nanone rugiye kumbera gereza ko bamenya mutoto mutoka atawe niko kororo nigenje ubu noneho ndababaye none ngiye kuzikina gute ko mutoto kutoka tawe aho ngaho ubonye hari igihe umujyi wa guca hari igihe tigera abonye aka video kivuga ngo ejo naricaye nitekereza ndi gutekereza ku buzima bwanjye birangira mpagurutse digendera hagiye utatekerezaho kuba byagucanze ugahari igihe utekereza ku buzima bwawe jya ukabutekerezaho kuba umutwe urashyushya umutwe ukagushyura ugahita wigendera ukabivamo nta kintu gisekeje hari igihe wicara ugatekereza ibintu byiza kuri wowe utangira gutekereza uramutse nyine ufite amafaranga ugatangira imitekerezo imishinga ufite amafaranga ikintu wakoze nka miliyoni nk'ijana nawe nahakoze miliyoni ijana bizinesi bayikora nabi katanya ku miliyoni ijana buriya muri shike hasha turatumye twabaye ndimo ndatekereza rero ntago ari byo ntago ari reka mbyuke njye gukora ugahita ubyuka tujya gukora ikintu rero urabonye muri kenya umugabo umunyamakuru witwa Koinange yari yakiriye undi mugabo ntibuka izina aramubwira ngo reka nkubwire ukuntu abantu bakoresha whatsapp mu buryo bubyara inyungu ngo agiye kuduha tips z'uburyo umuntu yakoresha whatsapp mu buryo bubyara inyungu ntega amatwi ati va muri groupe zose za whatsapp nurangiza ujya ku kazi
Bamuraya magurupe mwiruka mvugiramo inkuru. Cyo kwa nyangira ikintu cyangira ikintu ngira umutima nama usekeje kuri nge. Telefone ni kibazo kuri ngewe. Usuko mfata telefone umutima nyangwa ngore kuri telefone. Reka telefone yo gukwa. Kwa njye mfata telefone nimo ndasubiza nk'abantu banyandikiye umutima kamwe yango. Ire kuri telefone ugende yo gukora imana twara amasaha y'ubusa. Nkanye nshaka gusanga amazi amasaha 3 kuri telefone. Cyakoze nange telefone usibye yuko mbo. Ubu twebwe business dukora akenshi ni telefone iriho ariko ariyo narengera ubu mfite nk'ibindi bintu bimareba by'abandi bantu nguri kuri TikTok reba utu video duki TikTok iyo ntago nyibaho urumva simba kuri Twitter simba kuri TikTok simba kuri Snapchat so azibere kuri Twitter aya bira bituzije kuri Twitter giye ntago nabivamo kandi tweeting aho gutukaga kwemeza shaka ikize no kuri YouTube ko umuntu abatorohewe Uhora muno uri kwibaza impamvu turi kuganira. Eh ndabaza ko turi kuganira. Kandi umeze neza se? Umeze neza cyane nta kibazo mfite. Imana iracyanshyizeho amaboko views zirahari. Hidahari n'amafaranga, kamafaranga mero minsi yabuze ku bantu benshi naga njye nyine. Ntazanyagerwa n'abandi habaka imvura y'ingero uri ku mureko. Amen. Nawe wabuze amafaranga koko? Eh. Ushaka kuyamasa? Ese abasore bikigari mu bigenza gute? Ku buryo ugomba kubusa neza nta mafaranga ufite. Ukoresha duke ufite duke ufite niko twatwiye umutipe aba yambaye urukweto ruhanagwa yakubwira ati wana bimeze nabi eh nubwo no gusa nabi n'ibibi uzi ko hari igihe ushaka kubusa nk'ingegera ukabura warangiza ukabura no rugiye kugwa bitanu eh ariko ubwo nkubwiye ko usabye wambaye umaye 20 ngo kubiye babiri uroshya kwa tu mutipe wambaye sahenza kuri yambaye inkweto isa kuri yabo ndara yabona umbrivingiramo kandi iyo ugiye no kumakara kakaki kindi kintu bakama kubusiko nta busamo mfite ako ni inkweto yacitse ubone ibiki byose badaterangegera itaza kundira amafaranga ajya kugura inkweto ariko ubona nambaye inkweto na shyashya nambaye isa shyashya nambaye agashati keza n'agapantaro abantu mutumwa akazi uri mu tipe ni sawa njye murageze kumbaza ngo muri business kano kanya uri muri atera imbere ari kugura imodoka n'inzu watugura iki mabwa akora kugura imodoka baraseka cyane Bami ase kuki umva ugura imodokari. Ati imodokari ngiye nyiguze iri mu bintu bibiri. Iyo kizere cyuko ngiye kujya muri business nasabye kuyidiringa nawe nkagenda nicaye ntwikiriye. Imvura nizagwa ndi muri rwa rugendo n'ubundi nzongera ngenda ntwikiriye. Ufite inzu se? Ariko inzu se nzabwira umuntu ngiye gufata moto. Wewe wahita ukodesha cab. Cab se ni ngo nkodesha cyaka iki nyamaga nkasanga nago zimo ziraza mu mvura kwageze ubu. Oya. Mu mvura se ubwo zaba zagiye. Kandi ikindi cya kabiri njye nigeze kujya amateka yatumye ngura imodokari imbere mu buzima naguze imodoka kera abantu babizi bazi ko natunze imodoka kera iyo wahereyeho hari ya yindi cuta yambwiye ngo yakatiraga ibumoso gusa ivati gikumi nkubwa gutya urabona turi kuri galaxy ukeneye nko kujya kwa rubangura akatiraga ngo uhite umanukira hano hepfo aho no kamanuka kuri rubangura ngo yakatiraga ibumoso gusa nzi imisage zasakuzaga wowe narukuru katwa kata ngata barawanyuje n'ijisho cyane cyaragaza sakuze eh byajyaga bibo cyane kandi wanyumucuruza amapine eh ubu ngo bisigaye bimeze neza amapine murashaka amapine y'imodokari muhana Dubai kenshi yo nagiye mba nege mu byo amapine n'ama PS imodoka cyangwa na franchise byo mu nzu ubwubatsi bwanjye kwa ari eh kwa ari ndashaka kuzajya kugurira amapine na home business uzaze kwa ari ujye kugura amapine ni munyakabanda kuri cafe n'imbere amapine y'ubwoko bwose amashyashya ndetse na okazi y'abanyaburayi aho yose arahari n'amajanti bita amajanti abantu bakunda kwambara amajanti bita parventi bazaze arahari yandi atuma imodoka nibwo ari ngufi izamuka abantu bajya bagenda bakajya gufata imodoka bakayishyiramo ibipimo mu maraso bagashyiramo ibintu by'ibikatano kugira ngo imodoka ngo izamuke ngo nibari ibipira ariko ubu ngubu ikintu kigezweho buri pine nini ipine ifite ijanti nini izamura imodoka yari ntiyongere gukora hasi ese bamenye hari ikintu kuri iyi si utazi eh birahari byinshi none se ibintu by'amapine nsanze ubizi wabimenyeye kudirecta nka filime gushutinga se byo niyo ngeze ahantu nkabona kano gashaka kuzamahira ndicara nkashaka kukiga kandi mfite amasaha menshi yo kwiga ubuse tubananye iminota 30 turaga aho nyigisha kano ntashye hari njye mbona ntabafite uburambe cyane nk'umupine ngo afite uburambe cyane kandi ngambikora cyane ariko ibyo bakora ndeba byinshi ndabizi nshaka kwikuramo ipine mu modoka nkajya kuyikuramo umwuka nkayihagira nkahindura ijanti nkanagaruka ibyo ngibyo birabimenya ijanti yo ntabwo nayihindura ariko ipine nakuramo
Ijana tukwa kundi wakoresha cha kinu cy'icyuma bagenda ba. Oya byaroroshye ubwo uterekamo ipine mu mashini ugashyiramo. Igahita yikuramo. Eh, naga kwa kundi wakoresha muze y'icyuma bagenda kiramo guri cyangwa. Bayinaga kubita jante bakayangiza. Bakayangiza. Ubwo bashya mu mashini katukora ko agapira gatuma. Agapira kavanamo. Bitangiza jante yawe. Bazaze rero umunyakabanda tuzabafasha. Biza cyane. Kwa ari umunyakabanda. Muri kasaho kafe y'umunyakabanda ahoze mo imbere. Mo imbere aho ngaho. Bazinje tuzabafasha. Kuri kafe disi yekere narahabaye. Ano wangu makuza honga. Zama menyera wei. Nukuri ni inshuti yao changa ambirance. Kukuna lea anyere. Ambirance neyi hanga ni kajana mungu. Kana niseti ya post-it. Mungu kwa wechigari. Mungu kujina ngoza kukundi. Ni chini kimu. Kubu fiti moto. Ni shakibara ambirance. Ngoza kukundi. Bashu ngwino. Ngoza wangu mkobu. Ngoza yendu kia baano. Ngoza kudu tukwara tujende. Haze panda gari ya polisi. Kwa matajama mwaka jende. Rika. Ngoza abgiru mungu. Ngoza mune tsa mshuta inja kunwa. Ngo nikira umupolisi urebe ko azanye panda gari batayicara mu bagenda bagenda urubaho ngo imodoka bana ikintu kiza ngo nagize ikibazo gituma ngomba kugura imodoka nahamagaye abashuti banjye bose numva nta n'uwo ushobora n'umutuye ahantu hagera inshuti yawe cyangwa yari umuhanda byabageraga ariko umuhanda wararidutsemo ku bintu by'ibiza bigashye byondo mu muhanda gucamo ahantu ni ukwihangana imodoka yarasaye agapaka bakayisunika cyangwa se bakaba ikibazo kandi umuntu nari indwaje agakandagira gahasi yasaga ko mugomba kumuterura kuko iyo akandagira gahasi yajyaga ikibazo yararwaye umutima kandi umuntu arwaye umutima kenshi imitima iratandukanye wari umutima umuntu arwara ego ko fuga ego ko ndahungabanye totokutoka iyo abantu banze n'ibintu biribwa rero bajanga muhungabane niba ibyo mvuga banze bitereke mare kuvuga gahinda kanje kajya gutagashira zana bamenya agahinda kagashire zenguruka cahana ariko muraho muraho bajye banabona ko wambaye imyenda myiza yo guserefu twara amazani sade pfundura manze ndebe amafaranga yanjye muze harimo igisasu nabigenza harimo ibicyaro reka gupfundurira reka gupfundurira eh pfundurira umukire pfundura umukire turebe ko nta projecte ko nta nyama se mwashizeho ko nta nyama zirimo nyama ntabwo twitera gutakira nyama zitera gute bana ashano kuri kwemanyenda umunyenya inyama bupfundiki yosema nawe abapfundiki ni riye se cyane dukomeze kigari ariye se neza babipfundikire duheka turike ngiye yo yo sha bi facture ushobora kuba nyinshi naga ari nyinshi ya hehe se nanya mirimo uninde emwihoreje etuye ni umuntu tuziranye ise mumenya eh yewe tatu nanga sabe bame ibintu nkoreye ntago bizakugwa mahoro nabe ko uzubuze gukiraho inyama fresh cocktail utagaragara se eh ngo mena n'uje kibazo ubu ngo bameze nk'umudespo eh ndundi mu despo mara neza ko ari soko kare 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 madu wadu rwa du serivye kandi atari we oya ntago ariko kuri wa wanditse hore ndi kutanga ni muri mashi ko atanza ni inyama sabe asurashaka ayo mafaranga ko wongera inyama ramaza kandebe ko twanakuye oya ntago ari wewe nyine n'umugore ariho n'umugore ego ko sabe kuri menshi ashabye ngo akomaye kwishya he nyama nane nimba n'umuntu n'umugore nacyo baraze gukiriraho bakirakanye niho kabara kaguruka mwe k'inkoko n'uro kabara kaguruka n'undi ngo n'undi ngo cyane ntabwo n'umuntu ngo arashaka kaguruka mwe bakanye kanyama nagaki ya nyama mujya mukubita bahita gute yaze ndize e castek gatoya wewe ni kanini nyine irahenda nabo shaka gukura sabe cyane bamerika tubanze tudiba ingi ibintu banazo baraze gukorera baze kuyinkorera eh barayigukorera no kwisa baraza kubungurira banza kunyunyetse ko no kuvibura menye ko imandarira muri hotel bita Galaxy muryo mumenya byose ubwo nange utunzanira ikawa shema uranywe iki despora sabe ubwo mu despora uri matugure munwe umbisha ko steak buyizana ibaza ko savye mitsingi kandi ari gushutinga mu Islam uyu mitsingi washutwa mu Islam nzana buse cyangwa wiyiretse wiyiretse ndayinywa mu kanya na gasteak ahubwo wampa icupa ry'amazi rikonje iyo nyama se barayima cyangwa ngo bayima nyama barayiguha ntuma numara kurya ibi ngibi bayi bayikwa none wemte ngendera rimwe sha abakobwa mukundana bahamagariye icyarimo
Ani sa imana uko kaza. Eh? Sa imana. Eh sa imana. Bari kukwishyuza. Yo mi akenzi. Mu bigaje. Nemeze bitumusa. Nemeze neza ndi kwasabye burondira live mu kiganiro ndimo ndakwita ndino mu live. Eh. Ari najyango bazane buri muri karitse tuze kujyana rusoro ro gutabarura mu kecuru. Ndira no kuri taxi kandi ndavano mitangira kwa mu kecuru tutatugenda. Duhurire kwa duhurire ku kagari kwa mama Nike. Sawa sawa. Ahandi tuye kuko atuye ku kae kagari. Ha andi rwama mwe twa repetera gakera. Muri rya korosi nyakusaje avuga. Sawa sawa. Eh. Nika kumiro kanyagiso. Hafi ya rugamo. Eh hafi hano kagari neza ahandi nyine. Sawa. Eh uraza niki? Razani chiku kabari kawo numutwe agira kabari ni handi mwokereje mwarire umutwe afite kabari afite na botique afite ibintu byinshi muzanire energy eh ni mwanda waji unzanire unzanire agafanta turi buze akaji turi kunywera hari akuru tumaze kugira ngo kunywera kumva sha ariko na uzane united gene nta kibazo ndabikuzanira sawa nushaka kumbwira cyane mu rwa gwikiro cya pate jaune black magic pate jaune Nsabimana wo mu bigaje kwa papa sawa. Nsabimana mu bushera. Ako shaba ni murema, ni muremure. No, eh banamwitorinjana gasongo. Oya Nsabimana wo ndufite umutwe mu. Eh nibyo. Azanira umutwe gusa. Nese ramaza, urumva bimeze bite? Muzo neza bona nahunga abanye. Mhm. Ndio mbonye byo kwirana ibyo ni kigano naye ndiho. Neza twatugeze, oya twatugeze. Kugahinda wagize. Banje ngimara. Eh? Oya kavuga ntarebe. Mhm. Agahinda kabamenye. Katunyagura imodoka. Mendeke ngira nyuma. Urajye urya nyine kwa kunda bakire barya. Ariko no mukire rya. Reka mfate ntuze mbikwereke. Ariko no mukire rya gutya ngo. Ati noneho sabe kuyiriye se. Mhm. Kuyiriye. Wanda yankwere ku kuntu. Enzo bije kunyerega gusa. We umukire ahita vuga ngo agakoramo nanone. Agakoramo? Urumva? Yangi. Umukire agakoramo muri mu buraganira. Eh. Ngatakubwira ngo rero bamenya. Oti ati yo gahunda numva cyangwa se gata cyunzi zase harakazu akamenyeteretse oya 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 ngo cyane sawo mutarwara njini hm nabo nyamwe ibintu bikonje nese bame bakora je dakonje imbuto zaba bazibitse ugiye no kunsa mukonje ndabanga kagushyushya hm bigadiro mama wabire erwanje numufana mhm reka tukomeze kugahinda kabamenye oya yimwe ntare none se iburayi bame wabaho gute banwe ibintu bikonje guza ngeze nzava mu Rwanda mhm ngeze ndakubwiye ngo uzave mu Rwanda ariko tuzajya tujyayo ntuzi ko se gahunda ari ukujyayo eh mhm kandi ngo uzanjyana n'usubira zakujyana humura Amen. Zagushyira mu mizigo nzakujyana. Ndandi muzigo. Ari cyanuze cyamari pawe ko cyatu kikubwiye. Ngo bame humura nzakujyana zagushyira mu mizigo tuzagira iburayi. Eh, agahinda nagize rero. Mhm. Na computer nako ndi kumeza. Kwa me koko. Ndavuga. Eh koko, undi muwase amukirazira gusiga imyaka kujya kuvuga. Ariko nta kibazo ndi binageza mu rutumo turasangira. Mhm. Wabigejeje muri kimwe cy'akabiri. Eh. Ndiho dukeye. Agahinda nagize rero. Nagize agahinda ko kuba ushobora kuba nta bushobozi ufite kandi ufite ikibazo ugomba gukemura mu buzima bwawe bwose uzabaho uzifuza kuba watera imbere wifuza no kubona amafaranga n'abana bawe uzajya ubasabira ati wa mwana we uzabona amafaranga buri kintu cya mbere ganagara ko kwiga cyane cyambere no kubona amafaranga umwana n'ujye umusabira amafaranga muri mwana mwana wazanye amashuri yarayarangije akarangiza akamushomera musabira amafaranga musabira amafaranga umwana turiho amafaranga ubwiye n'umwana ati amafaranga niba bigicucu ufite amafaranga nta kibazo ko se kongera numva bakene bavuga ko ngo ari amantu ze ya shitani ayo ngo se ya shitani bazanyereka ya jugu nyayo ngiye nyo kwiyorera nanza kuyavuga ko yarayo kuri kumeza Oya, wayavuga nayo nge sa akibazo nyangira. Ko namantu uzi ngo ya shitani. Aka niba ni kuburi cyusabye ko ntawe afite. Ko ese nawe bafite. Bano batinye kuyatunga kubera ko ari ya shitani. Ngibi ni umwanda, ngo ibi ni umwanda, ibi ni ibyisi. Eh ibyisi ngene wose ndi harimo bizimwije mwije byo mwijura biza atiryo. Ngo amafaranga ngo abasa nabi, ngo zana ngo zango banse nkarabe. Ngo nyuma ngo naho iyo umuntu amaze kubara amafaranga zana nkarabe intoki. Eh mukire bagomba gukara abasa nabi. Yari umwanda uri amafaranga. Ariko mukendura amahoro ya mwa.
Aringaniye kuvaza kugera hejuru bamuteraho ntago byakunda ngo babaga hano bagashyira hano ntago babaga bakora cyo bita transformers bufata ibinure byawe bagishijeho nabirebye kuri YouTube bafata ibinure byawe byanokunda zibicece zibicece oya nabirebye neza nabonye video nayishwe kwabonyirebe bafata ibicece bya hano ngamu namaze kuzana namaze kubyara cyamaze kugera iki bakabiyaza bakabyohereza mu yindi parti y'umubiri batamubaze n'akadomo n'akadomo n'abashinyi bamutera ni mashini zibikora n'ukuri nabibonye barabiyaza bakabivuze ati mushyire hips barayaza inonda ye hips don't lie nyamara kumanura babigezeyo imanya ko batamwambika imyenda ihwanye nawo gaforme barangiza noneho ko babishyushye nawo mushyuhije koko batamwambika agakamayo gateye kuko ashaka kwateye ako kamaye bamwambika rero bamenyarabeshye umubajije ibona zazangaza bibabwira wenda ni muzungu y'Imana akagira ubikwemera ngiye naganiriye na Isimbi Noeline kandi yari ibagishije bashyizeho gutya n'uso sako yakamaze igihe kinini arwaye oya n'ukuri yambwiye ko atarwaye ngiye byikibona ahubwo icyo ntamubajije ni bya bindi Brian yavuze ngo byo gukubitaho gutya ngo uko ashobora guhita ameneka oya no kubeshya n'uso ko ari kinure babo ugukubitaho he kwiberwa no oya ho babagiye aho babaze ntabwo nta muntu ndabara nawe babaze ariko nabibonye kuri YouTube ariwe kuri YouTube nese amenye gute ko bakubitaho nta ntibitere ikibazo nose umuntu kandi nabatabatamubaze nyine ikibazo muri Afrika cyera ngo babikoraga nabi bino biro byo byo muri Afrika babagaga umuntu bakongeramo inyama n'ibinure ubu ntabwo ariko bigikora bafata ibinure byo by'umubiri byabaye binini nimba ari kunda nimba ari hehe bakabijyana ariko batabanje kukubaga bagafata ikariso yuko ushaka gutera bakayikwambika kugira ngo uyambaye bakata baguhoza bagata baguhoza batagucaza muri barafu bamukucaza muri barafu rero kwakunda rwashushye ugakonje bana kwambura ya kariso musi kino wone urarwara umva iyi muri yawe ni ikinyoma nagari ikinyoma utamushya muri barafu baragukonjesha rero ngo bagushyuhije nyine fata ubuto ubuto fata ubuto ngiye guha fenomene kuri baba ubukonjesha ubukonjesha muri firigo numa kunywa muri firigo uhita ubifata bukimwe kagakombe ubutereka ku ipano utayikuye utabumenye ku ipano ufata icyo gikombe cye cy'icyuma ujye ugitereke ku ipano mu gihe cy'amasengo na make bwa buto bwose buzabujya bwongeye bwayaze numara kuyaga rero uze tubufata ubushyire mu muheha umuheha kugira ngo bwa buto ufate forme y'umuheha nuko uzafata umuheha ukagira kubusubiza ahantu hakonje ukahita bukonja no ukahita bufata forme y'umuheha ukaba umuheha iyo wabaga umuheha rero ukawukuramo bwa buto buzameze nk'umuheha buzaba bufite forme y'umuheha niko bigenda uti buba bwayaze ushatse kuvuga ko abantu bibagije bwayaze nta nyama bajya bakoresha buri kumukubaga ngo bimwe nyama yawe baba bimuri binure gusa murabe bino bikenshi byo byabo baba barabakoreye biba byoroshye ariko naba hari kirebuga tuvuga ati kingi kiraki kirabagishije huye ahubwo kibazo kisigaye kiriho ni kimwe umwana uteye neza wese ngaba bazi kibona kandi ushobora kubaga ikibona bakagihengeka bakavuga ngo ntabwo kiriya kibanza ko gihengamye se ntuzi ibihe ibyinshi ariko biba birimo akantu burebure bakabonamo akantu kiba gisa naho washyireho inivo y'amazi ikajyaho abantu baba bafite amashyari y'ikibuno ubundi umuntu niba afite ukuntu amafaranga nko kwihindura bamushaka ntiyihindure nimba adashimishijwe se no kubageze ko se uvuka ufite umutego bakajya kuwukura ese wa mugani twakunda umwana avuka bimeze gutya ngo parateze baragenda plantese bakayikuramo bakamugaba n'ibyuma agatagara agasubira akaba mugura akaba mazima none se ni okay nimba abantu bamagenda bakagaya abiteshamo ikibono bibagaye n'abari nabishyamo pareye mu menyo yo bityo zareba bame yo saringa ni okay uko nyine mpungira
Akagukubita izo ushaka ugahitamo izabamenya izumuzungu izumukongomani ngo wahibaze noneho mu myaka ibaze mu myaka 50 izaza iri imbere abantu batangiye gukora sajeni no byemewe n'amategeko uvuka wasanga utameze neza karahombanye okay tukora ngatujya kwa muganga ngo katureke ibyo ngiye santere do sante santere do sante bakita kubakora sajeni santere do sante bakita bava noneho eh cyangwa poste do sante eh urataha ako gahanga kawe twakabumbye neza twakabumbye neza kandi ibintu bizagerwaho ngo yibaze icyo giye imimara kuba nk'abantu bakoze genocide yakuri abatutsi ubwo tuzaba ari ibicucu bazaba barapfuye imyaka 50 wowe bazaba ari ibicucu imana ibagaruye igasanga buri muntu wese agomba afite sante poste de sante bakamuhinduraho izuru uko arishaka eh bya bindi bakurikiza amazuru nkajyana umuntu nkamubwira ngo ngiye ndashaka mu mizuru imeze nka runaka bakata bari gukora direct ukaza umeze nk'uko barabitangiye barabitangiye none se ubwo abo bakaza barimo arakora none aho bagendeye ku mazuru oya byari ubucucu urumva ukuntu abantu bafite ubucucu generation rero na technology abantu bagifite ingengabitekerezo bizirikane iyo ngengabitekerezo izava avuga ati ariko buriya abamenya ati nashaka bivuge nzihindura icyo nshaka iji guca mu mehera akomeye urashaka kugotomera eh tugufata mu nkogo tukiramo tuzi duke sa bene oya shaba mena ubwe bigira kabisa no kuri nyoroshye ari abantu njya mbona ba museriva nka gutya nk'amazi yanditseho inyanya agahita akora igipapa kugira ngo ngo ni umustari ngo ni umustari ngo ataza kuba yamamariza iyo kampani itaramwishyuye byambara byose abuze ibi ni ibyande agabizi kano kano se ka pro barakwishyuye se Soko agiye pro wanjye ajya avuga akajya no kunyara nyine barakwishyuye mbanyishyure heza urumva ngo ngiye ntibanyishyuye mani ngabantu ngo bajye baduha amafaranga abo ni aba fake shitani rero ufitanye bifu na shitani wowe kereka reka eh ngiye ndamuzi ubonye ikintu cyakubwira gase ko ntashakaga kunywa ji konje bana bo mu bakire nibyo ngibyo byatangiye ubu ngubu nshaka kunywa no kunywa kuvuga bana wagiye kwihenesha ndagwa ngo ikintu gikonje ubundi kuri ndiye ikamuvana ikamuvana ku gasoro ikamuvana ntuze ku gasoro ikamugeza mutende ikamugeza igatagara ni muganda muri nahaciye hose uyifasha amatwi amatwi nyine mpinduranya mba kuri mensi nakoreje foto inanirwa pati nakoreje nondi kunama ari nyesha ubwo rero shitani abantu benshi bajya bimajina ibintu cyangwa se n'ibintu twajya twigishwa yakora icyaha akabeshyira shitani kandi ari we ku giti cye wagiye kuba yakora yanabiteguye bya bintu yateguye ikintu yaje yica umuntu none se bande shitani yakoreje umfashe icupa gutya kari nkubita ufite uburenganzira kuri gukubita cyangwa nkonyanga ritereka hasi none shitani ubu shitani yemera mwe akubita byahese ko ari wowe gato cyangwa mfite umutima na mubi cyangwa kuvuga ngo kubita cyangwa se tereka ni wa muntu ni gakondo y'umuntu rero ikintu twaba tugomba kwiga mu isi nta muntu ugomba koshya undi kandi ikindi cya kabiri buri muntu wese afite uburenganzira bwo guhinduka no kwihindura uko ashaka nimba sabe yumva ashaka gushyira amatwi maremare nayashyireho njya nkunda abana abakire mana abantu bose bareba Isimbi TV mu izina witwa kandi urera
nsabiye abantu bose ubukire. Uzubaho umukire. Nsabiye abantu bose ubukire. Ntabwo byakora. Iyo umaze kuba umukire, hari ibintu byinshi ukira. Umukire ntabwo ari ugukira gusa ku mafaranga. Umukire ni wa muntu ukize byose. Haleluya. Amen. Ni wa muntu ukize ubutindi akumva ko atoma kukubitira abandi. Ni wa muntu ukize kumva nabi akumvikana. Ni wa muntu ukize umutima mubi akumva yuko nubwo akize atagiye kurwanya leta. Amafaranga abonye atari kwica gusenya igihugu. Atari kugura imbunda ngo arasaba abaturage. Arasaba abaturage cyangwa atere imitwe y'iterabwoba inkunga. Umaze gukira umaze kumva ko harimo n'abandi banono bafite ibibazo. Buriya kenshi utaracyana kumva ko abandi bafite ibibazo. Uyu umaze gukira neza rero umara kumva ko abandi bantu bafite ibibazo. Bari nka ba Bill Gates akize ku mafaranga no ku mubiri. Noneho agaca inyuma akabanga amafaranga mugende muyahe za UNESCO, za UNICEF kimwe cya gashushanyo mugitware. Kuko amaze kubona yuko biliyari afite, biliyoni afite, nta kintu zimaze mu minsi mbere bazamushingwa kandi akazamushingura mu mva isashemo amafaranga. Abanyanijeriya bongeye mbona babikora. Bagiye bamutaburura bakayakuramo bakajya kuyakoresha. Ubundi se bagiye kuyakoresha ko bagiye kuyapfusha ubusa. Ngende nka leta umuntu agashobora kuba yashingurana umuntu amafaranga adashobora guserera. Abagiye kuyamaza cyangwa agiye kwica amafaranga ari gukora sirikulasiyo. Rero iyo umuntu amaze gukira akaba umukire, ijambo rizima ribaho mu buzima bwa buri munsi ni ugukira. Habaho gukungahara biva ku bukungu. Aho ngaho nabyo ni ibijyanye n'amafaranga. Ariko mu gukira ni ugukira ibintu byose bikomere, umutima mubi, umwijima muri wowe, ugakira ukanaganduka. Kandi umaze no gukira umva ko ugomba kujya gutanga n'amaturo ku Uwiteka. Kuko uravuga ngo Imana yankoreye ibi ngibi. Ngiye kwishimira ko mfite abandi bantu twiganye kaminuza i Butare, mfite abantu twiganye muri Kiste, aba bose twiganye rero si uko nari mwiza kubarusha, harimo n'abafite ubwenge bwiza, hari n'abagiraga ama A plus kuri njyewe ngiye ndi muri C. Iri ni rye n'Imana Mike kambwira ngo brief ko ngwaye bino bintu shimira. Kandi mu gushimira Imana ntabwo bisaba yuko ujya kwa pastor ngo ujye kumuha amaturo cyane. Shaka akantu ukora ku rusengero. Warebye se umukene muturanye aho ngaho udafite umuceri. Wajye se ukusenya ugashyira amapave bakahapava hose. Nta muntu wabwiye bagasanga wahapavome. Nta muntu uzi ukuntu ibintu bimeze. Wabwiye pastor se ko dusenya umusengero udafite ibirahure. Ugahita ubigura. Wabiguze ukajya kujyanayo. Nanjye n'umubwiye. Nibaza namenye n'igihe byaba byagiye. Cyangwa sigira njye mu rusengero. Ahubwo twebwe tuba dukeneye ko babivuga. Bati haleluya. Bati muzi ibintu bamenya yadukoreye. Bati ngwino hano bamenye. Na madamu. Sinzi umurokore bigeze ku rurembo rumwe, ntabwo nduvuze ku idini rimwe, ariko rigura ikisenge hano mu mujyi. Umukire umwe yikoraga ibyo ashaka ariko ari umukristu wawo. Bashaka kumwirukana kumutenda. Baje bayo mu nsi urimo ibikoresho byose nabahaye. Kumbe amatara yose yaratinze mu rusengero yaraye, sonorizasiyo yose ari na kaka boro pasiteri abavugiraho imbere, kose karaka. Byose n'amatapi, niyo yari abikoye Dubai arabizi. Ati no mubikore mu binzani. Wowe pasiteri w'umuryango ko nazi gushima Imana gute kandi urimo akoresha ibikoresho byose. Niyo mpamvu muri biriya bivuga ngo sinzi umuntu wavuze n'amavasima numva yo bababwiriza butumwa bagenda babwiriza ngo ushimire Uwiteka wowe n'ubwe ndetse n'ibicurangisho byawe. Wowe ubwawe ibicurangisho byawe nawe nabyo bishima Uwiteka. Na YouTube channel yawe ishima Uwiteka, nawe ubwawe ushima Uwiteka. Ni ukuvuga ngo rero ni ikintu kimwe. Telefone yawe urayishima Uwiteka, ushima Uwiteka nta kindi rero. Nuko harimo Airtel Money, harimo Momo, wemeye kukoyohereza amafaranga abantu batatu. Ukaboherezwa ati iyo telefone ikoze umurimo buriya, nawe ukoze umurimo. Urumva? Iyo yohereje amafaranga adahita wenda ntabwo ubonaga, iyo uza kutifite ntabwo kugira espace yo kohereza amafaranga icyangugu. Ariko kuko ufite telefone kandi murandasi yirukanka, ohereza abo bantu. Ubwo wowe n'ibyo byose rero umaze gushimira Uwiteka. Gukira rero twe turiho kano kanya. Umukiro mwiza ni uwo gukira wese. Iyo umaze gukira wese wabicunge, nta kintu witaho. Uzajye mu rugo rw'abakire, uzasanga abana babo barabasukishije derede b'abahungu. N'agaherena. Umwana muto, papa we akagenda akamutoboza ugutwi, akamushyiraho derede. Ariko mu bakene, babandi batari bakira, bafite n'ubukene mu mutima ngo bazi ko umuntu ufite iherena na derede aba ari ikirara. Aba ari igisambo. Uza gusaba mu rugo rw'ahantu, bakavuga ngo uzabanze yogoshesha. Ariko iyo ugiye gusa mu rugo rw'abakire, niyo ushaka kugenda ufite ibisage, ugahindura rwose ufite direde, nta kivuyo.
Subuje gutwara umukobwa wabo. Ahubwo amenyane barahaze. Ni bamenya ngo akina filime. Abandi batawa mutinya ngo abastari ngo zaho zirasenyuka. Zirasenyuka. Ariko ngiyewe mugiye ugiye gusaba mu rugo rw'umukira kugira ngo ndongorora umukobwa nzagutera n'inkunga ariko mu byo ukora. Nzagufasha. Ukoresha iyi kamera. Filime zaho harya biriya bintu bamafaranga. Biba amafaranga tugutera inkunga. Tugure kamera ukore ibintu bisa neza. Iyo umaze gukira rero mu buzima bwa buri munsi hari intambwe ugenda urenga ukagera kuri nk'uko triangle y'ubuzima ari gatatu cyangwa kane bitewe n'igihugu urimo ubu ngubu iyo umuntu ageze muri kane ageze mu gihe bita ubutegetsi kumva ko yategeka niho none atangira kumva ko ibintu byose biri izi umwana nk'ubu ngubu ibigo bimwe ugenda utambaye imyenda y'ishuri bakagukubita ariko uzaba ibigo by'abana b'abakene ngo bajye bajyana imyenda y'ishuri ibigo by'abana barenze ko umwana kuko yagira ubwenge mu ishuri kuba yakwiga ntabwo bisaba impuzankano impuzankano ngo nzikuze twambaye imyenda twese isa ubururu kugira ngo nshobore kuba nafata ubwenge ibyo bintu by'imyenda no gushyira mu mutwe bihuriye he niburayi nabonye nta iniforume bagira ntazo ujya ku ishuri wambaye ukuntu cyeke wenda bavuga ngo turashaka kuba dusa hari nk'ikigo wenda cyangwa hari ikintu runaka cyabaye kandi nubwo bambara imyenda hari igihe bagera kuba ngo muze mwambaye iyo mushaka mbere kwa gatanu buri mwe umwana wese yambaye ukuntu ntabwo bambara ahubwo nta iniforume bagira njye nagiye kuri ecole francaise ecole belge ahubwo kwe beje hano ku gisozi niyo yimukiye nsanga hano biga bafite abana b'abahungu bafite direde n'amaherena ntabya iniforume wowe bafite n'amaherena n'utwana tw'uduhungu nta bintu ngo iniforume ngo iki ese umwana w'umuhungu n'umwemera kujya muri firigo agakuramo henikeni akayinywa afite direde mu rugo umwana azabikirana gute mubwira uti yinywesha ntaribi yinywa ntaribi wowe umwana ntabwo azagira ihamu yo kuzagucika bagiye kujya kuyinywa nkuko no mu rugo iyo hari azavuga ati se ibingi biboro n'ubundi mu rugo bihateretse henikeni ariko nugura agakesi kagatsimba mu cyumba azamenya ngo icyo kintu ashyiraho ingufu papa ubundi kino kintu kintu papa anywa wenyine ni igiki mama akanywa icupa ry'amazi uwo mwana azakura afite intego yo kujya kuba cya kintu cya papa we wanywa iki kintu nkumva uko kimeze noneho akagira amahirwe make agakubitana n'ibyana binywa ganja agakururaho nawe akatasara noneho ngo uzagenda mu ngo z'aba mama buriya itabi nuka ku muntu urinywa adafite n'isuku uzacunga umuntu ufite kaparufe keza amaze kubitera danihiri iyo umwotsi uguciyeho ntabwo mva ko ari umwotsi ubuvanzemo n'agaparufe gucaho umukecuru mwiza cyane umeze neza urimo urabona agafenge k'abakecuru kenshi bitewe nta dini rigira ko n'abasiramu nabonye barinywa b'abakecuru n'abakibose idini ariko amaze gukira ifite agaparufe kavuye mu bufaransa i pari umwana we yamwoherereje cyangwa yiguriye yiguriye bari bafite n'amafaranga bafite nk'amazu nka 30 akodeshwa batarakodeshwa yirukatekereza harya cyaramaza cyarishyura akamuhamagara niba bimuvunaguza niko sharabaza byagenze gute niko atakubaza abafite umuntu uza kukureba akanaterabaza nanze kutwishyura niko sharabaza byagenze gute uza kuza umbwire niko kuno rwa mabwa ntabwo yagusohora mu nzu ngo wabone yego uzura kumubwira nyine ngiye byara ntabwo yagusohora mu ngiye byara nkubise rwose no kandi narakwishyuraga noneho uwo muntu uzacunge abari maranywa ifege mama papa n'umukobwa wawe ahubwo se urayiko nabonye abantu banywa amataba ari benshi urumva papa ahubwo papa abaza umukobwa ngo you have a cigarette amabaza umwana w'umukobwa w'imyaka 18 amabaza ngo ufite itabi kuko papa yarenze ubwenge none ari mu gihe cyo kumva yuko feel free umwana azakora ibyo ashaka n'ubimubuza ahubwo nibwo azagukora icyo kintu ntabwo nabona ariraho ngo ntarya azanywa rwose ko barishyizeho sikoreti inyuma ngo utabe ngo byangiza ubuzima ko ariwe bituma nibaza impamvu mu bihugu by'uburayi izi nda tubona mu bibazo wirirwa ukemura by'abana batewe inda ujya kubafasha ni iki bibaye gutese kandi noneho kuri 16 abemerewe kugira fiyanse yemerewe kugira boyfriend bemerewe kujya kubana bemerewe guciringa ibintu byose kandi bamutereye reka mbanze nkubaze ikintu kimwe bariya barenze ubwenge umwana akura bamutoza ko puridansi ibaho kwifata ubudahemuka cyangwa agakingirizo nabimwigisha byose hari choice eshatu kwifata ubudahemuka agakingirizo kwifata ari uburenganzira bwawe ubudahemuka no kugendera ku nama z'ababyeyi agakingirizo ni igihe byanze igihe nka cya ramazani cyakugushije nka kakudikeza ku musheri ugahita umubanga wakurura nawe akaza ukoresheje kondomu wakurura akaza aho kugenda ukamubwira ngo ariko wagiye ugenda wakuruye ukagenda ariko nukuru umuntu akaza ati harimo ibibazo kwaje vuba vuba akaba amukurura agahita avuga ati kinande kure rero
uwo mukiro twa dushaka mu buzima bwacu bwa buri munsi ni umukiro gukira ibintu byose no gukira ibikomere watewe na famiye yawe mu myaka yaje nka ya modoka tujye gusubiraho impamvu wayiguze eh turaza kwisoba ya modoka impamvu naguze modoka tayisoho tatonosoza n'ikiganiro sabe rero uje usabira mwana wawe wabyaye cyangwa abana bawe amafaranga n'umukiro urumva n'umukiro kumva ko weyekeze Barabara ati wa mwana w'umukobwa we ngiyewe ndi musaza wawe ariko ndi na papa wawe irinde aho ngo turi babi ni mushaka kumenya icyo umuhungu cyari cyo unsanga ngende umuhungu nkubwe byo nkorera abakobwa urumva cyangwa ibyo nabakorera nkubwire ngo nanjye bingimba mbizi kandi kini cyakabiri mu bibazo tuzagirana hagati yange nawe relation niho zasigara ufite ikibazo kikomeye ko ngiye nzaye na ntera inda nirukanke wowe sigara urimo yibyimba ariko akantu gato kita gakingirizo n'uzabyakoraniye uzahinduka gureka gura sense ugakoresha ko naka VIP hari utwa 50 bashema ari ya shema ukaguza ngaje hari n'utuzu turi ku muhanda hari n'utuzu hano ugenda ucaho kazi fata ariko shanga umuntu ajya avuga ngo ba kwandika imyaka yawe ngo eh wandika imyaka gusa n'amazi n'ajya bandikaho eh gusa eh ni imyaka bandika sindabona nari mu muntu ahagaze ari kugasaba bya nyanya ngiye nagiye kugasaba ari kugira ngo ugigeregeze rero nagiye ngo ndere ni cyo babasaba ngiye ngo ndakumunya utuntu twinshi naje nyina njya guteza kavuye gusa naje nca no kwimirongo ine ntufite mu ntoki baba gufite udukingirizo mvuye kudufata ari akunzu ngiye ko aramara umujamara duhesa mwana mwe mvuye kudufata ngo hakarakazo heza no wakuri abamwe muri muri turi ku muntu injiramo abwira umuntu ngo none se ngo no hagata injira nk'umukiriye ngiyewe barabizi no kuri farumasi nanjye ntahagura gakinyizo mpagaze muri kaburimbo navuye mu modoka mwame prudence aho ngaho yes kutagira isoni se bana kandi ngiye kwirinda gusaba seji bahita bamenya ko ugiye gusambana gusambana hari ubu ugiye kurongora umwana we hari no abamere bagenda batuye hafi ya turiya tuzu bakabuza abana kwifatira udukingirizo ko mwabana mu gihe bintu mwomoro oye babari nk'ibimeri bibiri byicaranye byiza kuye kuruka kwa umwana yitsinye umuhungu afasha gakingira wallahi ngo umwana kwa jirani ngo ye bara washa musara rangi arangiye buje kandi agiye kwirinda uzi uko ari byo n'ukuri umwana gatinya gufata gakingira kugasaba wasagamo umuntu mpamagaye uwo muntu umubwiye ko tumukeneye wasangamo ntuzi wasangamo nk'umumama muturanye atavuga ati kwa mwana we se ibi bintu wakaretse nukamubuza aramanuka nta bote nagaruka agaruka atandaraje nta kote burugusifirise n'umutezi w'umereye nabi wamuretse agatwara ko nta kintu bitwara rero mu buzima bwa buri munsi bajye bareka abantu babe free free usubire kuri ya modoka imodoka yaguteye igikomere ukafata umwanzuro wo kugura imodoka imodoka rero ngenda rwaje umuntu maze kurwaza umuntu bisaba yuko mpamagara abantu bose baje bamfate biranga duhamagara ambulance nayo igarukira mu nzira baba ngo ashobora kumanuka aho hanyereye agari hanyereye nuko banga kwanduza amapine yabo ishoboke ndangije nabwiye imana mana umfashije ninkura ngo nandi muri secondaire ninkura uzaba amafaranga ngo uri imodoka uzagura imodoka mbere yo kugura ibintu byose mu buzima bwanjye Imana irankundira akazi natubuye ka mbere kandi kuri umutubuzi najya guteka umutwe umutwe natetse wa mbere ukanshyana neza agashyiramo ibirungo neza ugashya ntaho serivu umuntu akamya ati umutwe umeze neza atutetse umutwe kabisa nk'aho undi mwariye muri bane ese nk'ubuta miliyoni ebyiri tugana imodoka y'imwe na 200 800 imwe na 800 katire ibumoso ariko nyuma tuzajya kwikoresha transmission yari nanze irimo n'umuziki watari igikomere cyaza gikira cyaza gikira cyangwa transmission zara ubu umuntu wese wamamagara niyo abarwaye bazaba babonye hano ngaho muri interview niyo abarwaye ukamamagara asama neza nijoro nkigera mu rugo njya mu buriri ndabyuka nambaye box nkajya kujyana kwa muganga imodoka yanjye muri covid wambaye kamambiri nimo ndiko ngo ngiye gutabara umuntu njyewe nimba ambulance ibuze mpamagara nze ngutabare mujyane nkugeze ku bitaro nasabye imodoka ndayibwira ngo mani imodoka umaye umaye imodoka ugenda muri kumaye na ambulance nzagera uyu murwayi wese uzaba ushaka kumugeza hano kwa muganga kuko nzi igikomere cyo kufite umurwayi utabasha gukandagira hasi ukavuga ngo mani iyo mbona imodoka nta n'ingobyi twari dufite iyo gihe
ko twabuze n'ingobyi paka twaje tujya gushaka ambulance n'iyo hagaze mwanze kuza ngo itaza kugwa tushiraho umuntu kuri burankare tumujyana hano ambulance hafi ya kaburimbo bashakaga hari akantu bakiri bagira urumva koko utajya mu mihanda y'ibitaka ngo batanduze amapine eh aguhaye lifuti cyangwa agiye gufata mama we akaba yahamagaye umukozi wo mu rugo ngo uzamure mama ku muhanda natwaye mama ngo uzamure mama ku muhanda ruguru ngo hepfo ni umva natwaye mama rero ngo haranyanduriza imodoka mama wanjye umunsi we kandi aba mama wawe sha umunsi we nzakuganiriza mfite mama ngewe ejo bundi mu lifuti rero mama mba namaye lifuti k'imodoka siye ko bura rero n'ahantu haba mama bera ba mama we abazi yuko ari igihumbi kwijana ehe arayi gukura nta nicyo iyi nayo baba ati mwana uyu modoka ejo zakore none mama rero kwa muri modoka tazi kwitwara isige hano ni bare isige ni mumva kutakora nemera za kwitwara cyaba kayipagira akazi ri bukore kandi sa iyo modoka twavuze ko igomba gukora uyu munsi akazi ngo twame bitoki irasa neza mu imbere bitwaye iki tuzayoza itoki zanagwa kiribwa noneho urumva ko uwo mama wawe umuhari mare kuri uwo muntu uwo muntu urumva kuko yangira tumugeze CHK byadutwaye energy nini cyane ndabwira ngo mana nasabye imana nyita ambulance mana ama ambulance nzatwara mu murwayi igihe cyose umuntu wese uzi yuko yarwaye turi kumwe cyangwa uwamamagaye wese ntabaza yuko arwaye amya mugeze kwa muganga namugejejeyo icyo kiri imana rwose kirimo oya utangara ifite ibyo ndabiye niyo wamagara saa munani z'ijoro iri joro ndaguhamagara uze kundeba niyo waba utuye ku Ruyenzi cyangwa utuye Bishenyi utuye i Rwamagana ukambwira ngo bamenye ndapfuye mbaba niwe mu dukebyeje uze udutware imodoka nyine yitwa ambulance uzamagara nta kibazo nzaza ariko ndabanje gutabara gutabara biratandukanye ni ibitambo bikomeye cyane uhari ifuti mama mari ifuti mama rero munsi umwe tuva kuri 40 atuye ari munsi yo mu irebero noneho turamanuka tugeze ahantu kaburimbo yabo yari yaregize ikibazo hajemo amazi mu muhanda n'ibyondo yari yaridutse ariko ari nko kuva hano warenga nk'ahari haparitse amamodokari ukatubonye ukajya mu muhanda mwiza dukubita namvuye mu kinamba mama wanjye ngo yari yagiye kwiga urumva arakiga ko nawe ni umukobwa ubona arakiga ibaze imyaka afite segani kombye ngo arakiga noneho imodoka ni yacu oya yacu yari imara yifunga noneho ndamutwara avuye mu kinamba ubu namvuye mu kinamba hano wari ngaho kwa Apollo dukubita na majengo avuye kwiga ngo ibintu by'idini turamanuka ngo atemeye ngo ngeze imbere baba mfite meri wanjye ni sawa bose banjye ngira ba mama babiri murumuna we na mama ubyara bose nta stress nimba aduhuye mu muhanda akamuhamagara ngo ugiye zante ngiye mu mujyi atugeze hane hoye nagomba ngo ngeze imbere ubu se ntabwo nabwo ngo ngeje imbere ati nawe ko ngiye hariya ngo igende rero ndunafite gahunda ahagana ngo ndunafitanye nawe ubu nta na stress taza kuvugana ndaza guhamagara mwarifite turagenda tujya muri bya byondo tugeze kuri bya byondo kanigira inyuma bamenya ariko tukagenda nicaye ku zuba komusa komusa sebo tugeze muri bya byondo sabe mere barambiye ngo ngushara amaza ngo none se ngo ko mu muhanda wapfuye uzi ibyondo byose ngo kandi ukaba uvuye mu kinamba w'amapine yawe ukuntu bayatesiraje ntabwo ujye kwanduza imodokari abatingiye kuyanduza nk'umubyeyi atagira igishyika abarambwiye k'imodoka abarambwiye ngo shangwa reka kuyanduza reka mvire mo ahangaha hano ndagenda n'amaguru iyi ndambuka yumvaga se yo uri witerura noneho yo ukamusanga hakurya yavuyemo hanyuma ndamureka ubwenge buriya ukuntu uhita buza ntabwo nahise mbyanga ubundi urabona twari kumuntu agatwayinga abavuyemo akandagira muri kaburimbo ari ukugenda imbere akatagera muri bya byondo akirenga imodoka gato mvuze amahoro arahagarara ariko natekereje ikintu kimwe gusa cyatumye mfata imodoka yera mu cyondo nayisira ibanga no kuva mu Nyabyanza nayisira ibanga ikata turi kumwe twiri umunyenga turahambuka turagenda mutima wese umuryango ari kuza abakobwa umaze gucyura iwabo ari habi uza abakobwa uca imodoka ari karara mu nzira yananiwe kuva ahantu wagiye uza abakobwa wacyuye bakaba ngo yambaye high heels ntabwo ashobora guca ahantu hari icyondo ukanduza imodoka yihacisha cyangwa ukanamuterura uzi inzira nyinshi cyane uriya mubyeyi hari ibyondo yakandagiyemo gutwite nibeshya mama wakakandagiza inkweto muri kiriya cyondo aho wuzuye umugisha ukomeye niko umutima wambwiye ahubwo nimba bishoboka yenda umurigate munsi y'ikirenge uramuterure mugere umugezi wawe mugenda n'amaguru umuhetse
utekereze no kubajama batajya batwara abanye na mu modoka. Abo ngo bafite ikibazo kinshi mu mutwe. None ndangije ndamusifira ndanaseka bati se ugiye icyo cyo kirariya. Ngo yinge imodoka yangira sa nabi ntayanduza. Utayanduza. Kinga iki nsubiza mu kinamba bakahita bacyoza. Ariko umubyeyi wanjye najye gicara mu cyo. Abantu badatanga rifuti. Cyangwa nawe ari fitinga ho hepfano mu twe ni habi. Habi byondo ntago najye. Ibyondo najye cyeka ari nk'umusozi turuze kugwa twese tukabiranduye. Ibyondo. Abantu se ntabuze. Ndagaruka bakamera mu motari Kigali. Arambwira ati giyewe uta ugiye he kuri 40. Hehe. Ubwo abatazi cyane. Abashinzwe kumugira ngo umubwire ngo kucyapa mu cyapa mu cyapa. Niba atari mu cyapa sindi buharenga ku ipine yanjye n'igikandagira kuhita. Eh abatazi cyashaka uriya. Naje nsubiye amerimera ajyamo tatwikubita icyondo tatuzamuka turagenda. Ariko umutima wanjye murambye ngo ariko se ubundi. Ahubwo se betekereza abakobwa barabaye lift. Wenda ufite madamu. Tekereza madamu wajya kumutereta. Naguze imodoka nyuma. Mubana. Oya. Ndari yako tubana narayigiraga. Warayigiraga. Wenda ufite abandi bakobwa waterese udaraga mbere yuko mubana. Tekereza nk'umuhanda waraciyemo bitewe n'umukobwa wawukunyujijemo. Tekereza amasaha wategereje umukobwa ngo mugiye kujya muri gusohoka ari muri make up. Aho kuyategereza nyoko nishobora kuyamutegereza. Gata wigendera. Ahubwo mukecuru wikora iki? Ukibaza ko nyoko adashaka kwisiga make up. Akagenda cye. Ukatusigara wite uri kumwe nandi baca mu modoka. Ariko ya mukecuru nabe rahimu. Kwambara gusa. Eze mukecuru kutuba ko yakwisiga kandi. Ari umukobwa kumutegereza amasaha abiri sha. Eh. Unamubwira nta kibazo oya nta kibazo. Nagukerereje oya. Ariko mama akubaza wagukerereje. Eh waterereje mbere. Mbere wanyerereje. Eh ya mubwire sabe. Sabe no buzima bwacu bwa buri munsi. Nzara kantu wavuze nsanga ariko kabisa. Eh. Nta mukobwa mwiza kurusha mama. Nta. Umukobwa kwihangania amezi 9 mu nda. Nta mukobwa mwiza kurusha mama wawe muri iyi si. Twaye mu nda sha. Ntiyamuhubuzamo. Akiyana gukuramo ntacyo ari guhomba. Ntacyo ari guhomba ariko ariko yaguhubuje. Se ni ko narahuye nawe. Asa wa mugari. Agafiriti. Mukari. Mba nkari. Nakano kaji ntegereje kantegereje n'ubu. Kugira kugashyuha. Eh. Ibyo nabyo nkubwiye sabe. Ese wame. Iyi myumvire bigiye kubera. Isi n'abantu biragoye ko abantu bakumva muntu njye namaze kurenga ihaniro muntu uzajya uje kumpana uzaba ufite ibibazo njye narenze ihaniro ko namaze kwiyumvisha ibintu byose uko bishoboka hano agahoro agahanze iyi YouTube saba afite YouTube bamenya afite kuri izote views mu biganiro sabe ni uri pop kuruta abandi reka mbivuge uko kandi niko bihe nimba vati indege akajya gukoresha abadiaspora bose bo hanze interview nawe undi muntu wabikora are best popping hejo cyane nyima mfite vino views ndiko na wundi muntu umwe n'isimo turanganya views nta no muhanganye pe ariko ibi byose turimo sabe nta gahora gahanze hari gihe hazaza abandi baturenze cyane hari gihe hazaza abandi bafite views rutizi zacu hagiye tuba tuzifite zino cyane tuzifite uburenganzira kuko dukora nago tumuze umukire dukora twese ni platform ye dukora na gari yacu neje mu gitondo ushobora kuvuka mu gitondo byarangiye n'isi ishobora kwicara ikavuga ngo dukadukureho YouTube irimo aratubangamira ushobora no guhinda isi ishobora kurangira reka YouTube bakayikuraho COVID yatweretse balance y'isi ntawe ukomeye ntawe woroshye mwese mu rugo indege zirahagarara twarareye turabyibuha hari uwapfuye muri COVID se ngo nuko ngo inzara yamwiciye mu nzu ni COVID yabahitanaga ni COVID yabahitanye n'indege zahagarara n'imodoka zahagarara ne tutarenga kino gihugu cyacu twabaho ubuzima burakomeza ni igihugu gito ko twagihinga ibyo duhinze bikaduhaza binanze twanarisha urumva ibi byose twigira ku isi ibi byose twatwigira ni umurengwe hayo araho tugera tukarengwa njyewe umubyeyi kintu cy'amero wanze gukora ugomba kwanza ukiyubaka wamara kwiyubaka nge blessing gira ya mbere nuko umushahara wa mbere nakoreye mu buzima nawe uhaye mere wese uwa mama bose hari atanu ndiyemo niwe wangeneye ntabwo urutakira mere nahembwe ibihumbi 80 ndabimuhereza amamomo veni aho ngo ngendeye kugura inkweto n'ipantaro andi yose arayatwara andi arayatwara ariko arabya ngo imana izahore ihumugisha ibiganza byawe none dore views ukuntu ziri kwinjira kuko baramye ngo umushahara munini ukoreye wa mbere ugomba kuha nyoko cyangwa se umwe mu bantu bakubyaye n'umuntu bagize contribution ikomeye ku buzima bwawe
rero ibi byose dora tujya musabe ibi byose neza bamwe ntujye ubona abantu birata kugira ati ngiye wati abantu ubona abana muteye seze maho zino nabihakana base nabanyina cyane tubanenge yakora ibirori mu rugo akaba adatubishobora gutumira se na nyina ubucucu bwa mbere ukora mu buzima wafashe so umusiga mu cyaro ufata nyoko umusiga mu cyaro inzu wavukiyemo ni wagize uyihinduraho n'urugina rumwe cyangwa idirishya rya bitanu imyenda so yambaye arongora nyoko iyo kote aracyarijyana mu rusengero kandi afite imyaka 23 turimo arakora muri banki urumutera wambara amakoti uyahinduranye cyangwa urimo akora ahandi n'abakobwa basohokana mu popping za champagne uko ushaka so ntabwo yamuhezanye do n'umunsi n'umwe ntabwo yamuhezanye akarito k'inyange n'umufaranga umuhaye umufaranga mwiza gufasha kuri barumuna bawe bishyura amashuri wagize umutima mwiza nabwo ubacyurira ubacyurira none se so ko nta kintu uramukora nta kimuhindura isura ko nta kintu nta ka makeup uraho nta ka lipstick uraho mama wawe ko nta gitenge uraguranye ko cyangwa urukweto rwiza warubonye kuva ko rubereye abakecuru urumva kutabimuha utegereje ko mama azasa neza kwa kangahe yapfuye utegereje neza ko so azasa neza kwa kangahe yapfuye ikote rigurangaye risanzwe ibihumbi 35 mu mujyi arahari n'ubwo nako umuntu apfa bagahita bagera nyaga kote kwambika umurambo ibaze mana yanjye ESB niko abantu babigenza bame n'ubwo ubibona kuba utaraguriye ikote so you bastard you chuchu ntiwaguriye ikote so mu buzima bwawe kuva yabaho ariko so arapfiguriza ikote kwambika umurambo crazy wana ngo ndukumwambika costume nziza kabisa ngo dukontribue amafaranga yo kwambika mama gitenge cyiza yapfuye super luxe isanduku se ngo niba zaduseka yes uguze isanduku y'ibihumbi magana inani yo gushyingura moso ariko urugi rwano wavuke utaruhindura bakiba kikingisha urubaho utarigeze umuhindura urugi agakumbura ifanta sha ntayibone akumva mu nashaka akavumba byeri agasaba n'umusomyo ngo mvumbye imyotsi ibiri kandi wamugurira ifarida akamuko ashaka rikamuhitana ariko wari muguriye aho kugira ngo risabirize akuzi kubona umuntu w'umusaza fata so umuhindure fata nyoko umuhindure bagurira imyenda ni kano kanya reka bamenye abaho umukorosha wowe uzi kumara ibisimbi TV kano kanya ufite ubushobozi urubuga rw'inspiring abantu benshi kugira ngo bashobore kuba bahinduka urubuga rwa rubanda ubundi urubuga rwa rubanda sokira urwawe urubuga rwa rubanda nimba uzi ko ufite so wasize mu cyaro nimba uzi ko ufite nyoko wasize mu cyaro ufite ubushobozi genda ubahindurire fata amavuta meza muri magaze runaka icuza amavuta ushyire nyoko yisige nkawe waguriye umukobwa w'ungugurira fata ikote gura 45 muri Golden Fashion aho ushaka hose cyangwa ujye kwa gacuti cyangwa ujye kwa kwere cyangwa kwa mpore bakudodere ugende ugure ikote uyishyire so rigwe muze ambara ujye muri misa muze ambara ujye mu musigiti ugende uvuga ngo umuhungu wanjye yambaye ikote none ngiye nkunda ikintu ukura ababyeyi bapurisiyetinga ikintu bakavuga ngo uyu mwana wanjye amubonye wari wabona mama we yigira uku nguku arimo arakubita siporo akasavuga ngo umuhungu wanjye mwamubonye murere kitinya abayanguriye nicyo bavuga cyo kubyara buriya we yarabyaye bavuga ati narabyaye papa wawe agenda akambara ikote agakutaho congo y'ibihumbi 33 wamuguriye ikote ya 55 n'ishati y'icumi akatamanuka amakabari amukubisa na 5 mili ku ruhande anywa ameze uko sha ngo ababyaye nitwe niko ahita avuga ati genda narabyaye atamanuka ko yabyaye ati umwana wanjye ari i Kigali akora iki zone ariko nimba uzi ko kano kanya uri kuri tureba so akuvuma bitewe n'umutungo ufite nta mugisha uzawugiriramo nyoko arimo kuvumira ku mitungo utunze nta mugisha uzagira genda uhindure iwanyu bame si uvuze ukuntu uhaye mama wawe umushahara wa mbere 180 imigisha ufite nonaha hari niye 90% irimo ndayizi ubuzima bwiza uhaye umubyeyi wawe ritani ubona icyo wakira kimuturutseho uzi nk'abantu muri za diaspora bakoreye byiza imiryango yabo ukuntu bahiriwe mu bihugu barimo bazaguha ubuhamya niyo agarutse agaruka asaga uri muri diaspora ukorera ibihumbi 10 by'amadolari buri kwezi nta n'idolari ijana ushobora koherereza mama uba ufite ikibazo ngo fagitire zabaye nyinshi kweri ziba nyinshi se uri hehe washyira muri hasi 50 kuri mama ubukwe burabaye mukodesha abasaza reka tubyemere kwenda papa watazi kuvuga abazi kuvuga akoragaze kuvuga iyo misango yayo ukodesheje umusaza 100,000
nibuze kuvugira mu bukwe bwawe ubwiye so kugurisha ihene kugira ngo ubone ko tuzambara kandi wakodesha undi musaza ukamukodesha umusaza kugira ngo kuyabanza mu bukwe bwawe urambi 100,000 nkodesheza n'ikote ariko so kugira ngo uzamukodesheze ikote biraza kukugora ufite ikibazo cy'uko so aribuze kwicara imbere ko yahombanye bamubone nyoko igitenge kitamufata urabicaza inyuma kandi igisusu ntagihari inda yavuyemo barabana ni benshi batanu cyangwa bangahe anashonje ngo mabango yicare mu babyeyi ba mama ngo rero ngo bahara mama ngo bari bicara bari inyuma ngo kandi muze kuba muri kumwe na mama kandi ngo mama ngo mama ngo mumucunge ngo hakuragira amagambo menshi wamaze akayagira si we ngo mama ngo buriya gugenda muzi ngo agira amagambo ashaka kuvuga ngo mwirinde kumuhamika mama wawe impamvu ufite ubwo guko ashaka kuvuga arakuvuga nabi nyine kubera ko mubereye ariko nimbuzi ko mama agira ubugambo bwinshi hakubwuje kugutaka cyo nta kibazo kirimo bizu bitwaye nabuvuge agutaka kuzisha umuntu ucazanye na mu bukwe bwa kumwicaza inyuma cyangwa akamuhisha yarahombanye kubera inzara inzara kandi ubukwe bwatwaye miliyoni 10 akata gusabye mama wawe akata yari urisani ngana nk'umusozi ubwe za mayoneze yamenye aho bigenda bamenye bazamana ni mayoneze yanakozeho akata kwereka kugira ngo ntabwo umugaburi yawe kariraho ngaho reka mayoneze ipakireho sebe waguze igikombe cya mayonezi ukacyohereza mu cyaro wamuhaye amubwira uti ibi bintu iyo bishyize ku birayi bimera neza uba wumva nyine biryoshye nta n'ubwo iri bumurwaze humura n'ubwa mbere agiye kuyirya ibintu abakire bigize ngo mayonezi rwaze umuntu njyewe mama wanjye arabizi ntabwo njya mbona umwanya wo kuvuga ngo tugiye gutemberana usibye rimwe na rimwe iyo twahuriye dufite nko kujya gusura abantu ubonye akavido nigeze gupostinga najyanye na mera hano nawe avuye kwarura ako yari mu postinza ndabanga ngo udere mama bamenye avuye kwarura nawe ikirunga ako yari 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 utuntu dushye nemba ndamusebya nyene abantu bamwe ngo mfite ngo mama wanjye mwiza byatari mama wanjye n'icyuki ni mwiza cyane urumva noneho nje twe twasokanya rwose babona tubo turaseka ko mama nyine dutera blague za hatari abantera injuga zitarabaho none nanye ndimo ndamubeshya ibintu ndimo ndamubeshya ibintu bitarabaho yasetse yapfuye nawe akambwira ibindi twese niko tumeze muri family wacu mfite na bashiki banjye bajya banyishyuza bakanira story nkarira nge babansikije ambwire nk'ibintu mfite nka murumuna nka gashinga kamwe najyanye twajyanye ku gikongoro kwigayo noneho ko kaba kandi na story ngo niko kayoboye ikigo ko ari nge wamujyanye namujyanye nsanga biga nyuma ya mass media sinzi ibintu biga bimeze uko rero abanyeshuri babyiga biba bafite amakamera nkigeraho nge bakirije amakamera kuta n'abadagiteri bamane interview ngo umunsi bayimeye banyuje muri refi noneho ngo atabwa ngo dore ngo umwana azanye abamenya gukiga ngo nese ngo nariye ngo ngumeze ngo ngo bambaze ibintu bya filime niko barambwira mwanjye ngo nzabayobore filime reka mushiki wawe noneho ntibamenye ntibamenye batari noneho ndamukumbura nkamwishyura kuza kundeba gusanga ntihe sitori z'ibintu agize noneho urumva ababyeyi nuko bimeze kose sabe tujye tububaha urumva nashaka abe umukene nashaka abe afite amaga mama wanjye nubwo ntafite umwanya wo kuvuga ngo tujye gusohokana buri munsi ndamwereza ibihumbi 300 cyangwa 20 mu byinshi agacumi zo kwambwira uti mukeri rero fata abagore batatu bawe ufite ishumi yawe nawe njye sindi ishumi yawe urumva ufite ishumi za nyine mu muserebure na mwe mufite n'ibiganiro bya generation yawe mugende mujye njye gukanda umuceri inyamirambo mu marangi kandi umuceri mu tever mu itahe mutahe ugende uvuga ko naguhe none ngo mucyano biba byoroshye mama wamuherereje 15,000 yakamisha amata ukwezi kose mama wakanywa amata ya y'umuhungu woka cyangwa uyohereze ko niba uditoye ngo mama ngiye hanga gacupa yoherereze ku muntu umukamira kano kanya urimo uratureba cyangwa yaho umushumba mu bwiriti ibaze abantu mujya musangira amacupa bagurira ugasaka ngo wishyuye fakturi mu 200 kandi nuka ko so nawe ngo abyere kutajya umugura muri iyo fakture nawe ngo ngo kamwe kuzura no kukanuma gasubiremo neza gasubiremo kukanuma neza we muntu usengera mu kabari fakture buri munsi wakwishyuza urazizi mu bantu baguriye banywa byeri ibuka ko naso na banywa byeri nta cupa na rimwe ririmo mu byo wamuguriye kandi uwo ngo yafashe umusanzu wo kugira ngo ube uri hano wige uri i Kigali twige rero kubaha ababyeyi noneho hari sitori mfite y'umuntu wavuye mu gihugu kimwe hanze ugeze mu cyaro shanti yagurira papa we na kabyeri kandi yari amaze nk'imyaka iye igicucu cyane yamagurira n'icupa sha ni igicucu akuzi uko niba uvuye i Kigali ukagurira nka so cyangwa nka so nka onkere
wivuye mu mugi abari yitwa onke wagera mu cyara hitabita basowaje cyangwa yokoro uziwa mugwe icupa yicaye ku muhanda rinwa ari yarinize gutya arifasheje nimbuze ikintu sabe nkubwiye azaba ufite ababyeyi papa na mama uzajye ubitaho bitaho barabizi nimba ufite nabakureze nabo biteho nimba ntababyeyi ufite ku ibyago twagize benshi byabambuye ababyeyi ariko ufite abasigara mu kimbo cy'ababyeyi bawe nabo biteho nimbuze ikintu mu buzima sabe kanigire nk'umushu niwe njya mbona wigira uko nguko umushu bita jihad nimbuze ikintu mu buzima kishimisha umubyeyi ni uko kwirata uzi umubyeyi amarirata umwana we ngo afite bachelors yagezeho yarangije kaminuza umwana we yarangije kaminuza akora muri banki ya kigali twari twibutwa shandi kumwe muri banki reka nkuvugishirize umuhungu wanjye akora maho ngaho atakoramo nige wasaga no mu planto ariko basa arahakora arimo arakwirata ababyeyi ngo ndukuntu birata abana babo ariko umubyeyi wakuvumye umubyeyi wawe nawe wakuvumye wakuboneranye umuvumo kugera akogeraho buri miro ariko bame uzi yuko buri mwana ufite umuryango mu cyaro uba hano Kigali arabizi iyo ufite umuryango wo mu cyaro nushaka uhembwa ibihumbi byawe icumi cyangwa kenda cyangwa vene cyangwa ushakisha nta kintu ufite iyo watsubiye bavuga bati yarakize upfa kubabwira uti fata habari amahereza igihumbi ibihumbi magana atatu ntabwo siko mibivugura akazi ko mu cyaro bakubita agacanga inyuma magana atatu ahinduka mu bakire sibyo basi wenyine bajya bahirata bahatunga urutoki ni umuhungu w'i Kigali barahirata ibaze niwe mubyeyi kugira ngo umenye ko yirata umwana hano igihe biyirata bakirata umwana wo mu gasozi ngo sharufo urampombeye yenza kuba nka Suzana wabyaye Patrick uwo mwana baramwirase kuko yabaye intangarugero cyari ufonse kiba cyarakijije iwawe kibagurira amabyeri oya Patrick niwe muzima ufonse ni igicucu ngo sharufo urampombeye yenza kuba nka Suzana wabyaye Patrick ngo Patrick kwa Suzana aba afite akamaro buriya nka Suzana wamugurira ifanta avuye mu misa akayinywa ahubwo avuye mu musigiti Berancia yaravumye kwa Suzana ati umwana wanjye Kigali yanyohereje akantu spadip tuvange mu mazi dukoroge dukore rawundi cyangwa ati hari ibihumbi bibiri yanyoherereje kuri mobayiro mani ati ngiye kubifata ndaza kunywa agashara nidutaha iwanyu wa gusura papa na mama we bajya gusura mu rugo iwawe ibyo ni itegeko bajya barara kenshi iyo bareba wumva ufite umutuzo wagiye wawe baraye mu nzu iwawe nibyo byishimo bya mbere utanakodesha none iyo nzu umunezero udasanzwe papa agasura uko abishaka mama agasura mu nzu y'umwana wabo ntarandi rodiri buze kubasohora nta patatu urabwira umukozi we mama nabyuka mubaze icyo akeneye mama nabyuka ngiye mu kazi umutegurire wagera ku kazi wabyutse mwe mama niwe uguhamagara bwa mbere wagiye ati mama mama niye mu kazi ngo turavugana n'ugaruka ntekera bafite cyo kukubwira iyo turavugana nawe yari yariyo ntabwo nyiziyo turavugana yabo ntakibona ngo turaza kuvuga niba bicaranye na mama ngo amasaha abiri ntabwo ikintu ushobora kubona muganira rero sabe ababyeyi ni uko ngo tujya twigisha abantu ku icano yacu ya Simbi TV twigisha abantu mu kuba bahinduka wakira ukamenya aho ugomba kujya gukirira bwa mbere igikomeye cyo kumva ko ushaka kuba mu nzu nziza wagitewe n'iwanyu genda ubanze uhahindura aho hantu kuko nawe niwigira mwiza hano Kigali tuzakenera kugusura mu cyaro bamenya wari wajya gushyingura ariko ku muntu wapfushije wapfusha ugasanga iwabo nta n'intebe yo baba we je commence la vie wiye ntazo ntayihari nta rugi imana ukibaza se uyu muginga iwabo wabamenya umurema wo kubaza ngo bamenya wanshakiye inzu ifite ibyumba bitatu na saro kandi ifite amatuwarete ebyiri mu nzu ni kubona imbere yu iwanyu kwa sona nyoko ya mari tuba kuri tuwarete ifite imitumba wowe mashaka tuwarete mu nzu ushaka iki ushobora no kubashyiriraho amabati abiri yahese wabaye mu nzu ifite amatuwarete basi imwe andi ukazayohereza iwanyu bakashyiraho ibiti bagashyiraho n'agataka hejuru ko nawe wari wakoreshaga kera mu cyaro wari uri kuri demaraje nk'imwe yo kwa tewo uri kuri demaraje y'umutumba umutumba urananyerera njyanayigiyemo tuwarete uyu mutuma ntabwo nkubeshye nanyuze ngo wayiguye agiye gusura abana naraguye nge icyo gihe ko nagiye muvuvaho nari nguye ziriya tuwarete uzi ko sibyo ko ziba ari ngufi bakuvanamo metero eshatu ebyiri cyangwa imwe n'igice bahita bagukuramo iyo uguyemo bahita bagukuramo bahita bakoza ariko
icyo nkubwiye cyose be twike kuba twarakiri hano muri Kigali twike kuba twarakiri mu bihugu twagiyemo aho tuvuka uri muri Amerika ufite ibiceri ufite amafaranga ufite imodoka kugera muri Ferrari kugera mu modoka ihenze abo nibo dufite inshingano cyangwa utwaye ikamyo uri abantu batwara amakamyo bakunda kundeba utwaye ikamyo ubona amadolari menshi buri kwezi uhereza muzirikana mu rugo uhereza akadolari 50 biragoye ndabiza ariko uhereza 50 reka kujye kuyarya baga nawe nimba sinda ari umusinzi mureka sindi zawe basi mugurire rimwe oya sinda mureka cyaje urakona usaba umusinzi bizwi neza ko ari umusinzi ariko mureka sindi zawe mugurire reka ho ngo wabona so irwa yasinda ka sindi zacu mureka sindi zawe mugurire noneho anabihenureho yasinze reka so namugurire inshuro nyinshi azagira zicikeho kwazaba nako mwana azi mugurire oya uzajira mu byango cyacu uzareke nzakugura mu kindi cyumwe byabyeri wabaye bigabanyije ati wabaye bigabanyije eh nansi ngira ngo bari abasaza banywa ngaya rimwe abiri urugwagara ruhagije sinzira igakwerekana ko nubwo wavutse ukabyarwa neza so agomba kuba mu rugo kandi akajya gusa neza ku rusengero ku musigiti ku kiriziya bitewe n'umwana we bana kandi ikintu cya kabiri mwige kujya gusura ababyeyi banyu nubwo basi bya kabiri mu mwaka ariko ujya gusura ababyeyi bawe ubanze yo buzima wayo mu kanukanya izuba rimeze nabi hano hanze reka nitwaje tubihisha ubuzima bw'iki gihe turimo burakomeye hari inzara ama ni gute umubyeyi imyaka 70 ubu ngo bari mu murima numva yuko ubuzima bwe budakomeye bafite 30 bwa gucanze ngiye bwashanze mfite ingufu zo gukora none umuntu ufite imyaka 70 wakubyaye murize ko ryame canze bibara umukozi w'igihumba afite nta no ugikomeye w'igihumba afite kandi byo kubyaye hinze sha akoherereza Kigali cyangwa yabasuye aragwa iyo wasuye mu cyaro nabwo baragufakira mu modoka kabizana ari 100,000 ashobora kubasigira rero ababyeyi bacu bamenye bamaze gusaza twiga kubitaho abagize amarwe yo kubagira cyangwa babare abafite ababarezi ababarezi twiga kubitaho iyo niyo siriyo tuguma kubaho ikindi twaganiraho ikiganiro cyanjye na Sabe kino kiganiro twa twagiranye na Sabe na Garden TV igiri ikiganiro twaganiraho twiga no gushimira batugiriye akamaro mu buzima bwacu tukiri kuri ibi ngibi rero bamenye ubushize ku kiganiro twakoze ikiganiro abafana bashaka kugushimira kubera yuko ibyishimo utanga ntago bihungana n'amafaranga ubona kuriya tubona epizode nkanjye nageze ku minota 40 nabikubwiye hazi ya minota 6 nta contribution ndi gushyiraho y'amafaranga kandi abantu benshi bazi yuko ngo iyo urebye ngo bamama amafaranga ubu yazanye umuntu utuzaniye ibiryo ati bamenye yamariye amafaranga nta natanu ya nabiri mu Rwanda nta faranga na rimwe rihava twarabivuze ubushize jisite ngo yamurebe bamenye abahe byishimo kubona ubushize twari twavuze ko bagomba kuziga kugira icyo bakora ubwo amahirwe bari mu marushanwa nanjye naravugaga nti zatanga ngiye kubona mbona banyeretse amashusho uri muri injira wambaye ikoti imeze nk'ikivuzo niba niba navuze nti iriya rava nkanjye mvanye ngo urine madamu se ndetse mugenda muri ebyiri babi eshatu n'eshanu zajya baranagutora barantora marerezoma ikintu nshaka gukora mu minsi iri imbere ni uko tuzafata buke z'indabyo ngiye na Sabe tukajya gusura abantu batugiriye akamaro icyo gihe ugiye nzagikora si byo ko nyambikora wowe rero twabikora abantu babibona biga kugenda utungura umuntu ubwo kugira umuntu wabyo gusa afite n'atanu ubwiye ngo urubyo ngo uhaye nicaye ntekereza neza yuko wangiriye akamaro iki ni ikimenyetso cy'urukundo cyangwa se ibindi bizaza nyuma ufata amverope oya oya amverope nayo igira akamaro ariko umva se umva maze mbikubwiye shyira urabyo ndabyo zitazuma mama umva se ushaka kuzijugunya ahubwo ni ikintu umuntu atapfa kugura reka mubwire mame nta rugo muri uru Rwanda rutarya umuceri reka dufate umufuka w'umuceri tugende wowe ujyana wese ko dusanga tubikora ibyo bidusanga tubikora ntacyo ariko ariko karagafiyeri kakarabyo rwose sabe kamera uzakire ko ngiye ntabwo nzaga umva se manza ngo ubwikore nzagura urabyo cyo rwuma mama reka manza ngo ubwikore nzagura urabyo kandi urabyo numufuka w'umuceri reka tubwire impamvu impamvu tuzagura urabyo sibyo ni ikimenyetso ku isi bashyizeho cy'urukundo na Yesu wayi amujugunya ngo indabyo mu muhanda akazi cyo none wose wowe impamvu se urabyo rw'ibihumbi bitatu turuterure n'umufuka w'umuceri tumushyire ubanze mukubita urabyo iki ni ikimenyetso cy'urukundo nawe umuceri nawe urawiroka wituma uru ikimenyetso ngo uwahesha ko cyari cyumye cyangwa cyo tubagura bwabaryo butajya busaza bwa parasitike ikibazo ntabwo ari bwiza ntabwo buba buhumura wowe nzakore ku bimeze nka ruje ntari bw'amarozi aho dusoroma tuzajya dushaka amashyiga tuzisoromere nkanga muri gakisuzi ukureho nk'eshanu abafasha bakora twebwe ntabwo twabikora ubashyire
urumva ibyo kuzisoroma uyi ugende umuhereza ati nushaka ngana kabyo kimbe bibiri akira wa muntu we ibyo ngibyo tuzaya tubikora ngiyewe wari wigeze kungira akamaro mu buzima bwanjye abafana bari bagiye kugutora disi modoka ari yitahanye eh bye modoka byararangiye byo ngiye buzima bwanjye baracyakomeje kubivuza kwiheba se bana nago ni hebye turi kwiganira bisanzwe reka twumve ntago ni hebye kubivuza kwiheba nago ni hebye nuko byarangiye biriye abantu banyitwemo umwikomo benshi bazi yuko nshobora kuba nayo ndahatanira modoka na nyuma yabwo imaze gutanga ngo nyuma nicyo bavugaga ngo bamenya ngo urumva ngo yakoze dirunari ya bla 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 nta ni hari oya usanga utunze modoka nziza kurushiri nese ravutunze iri iri ya turamutse tuvuza amafaranga imodoka yanjye igura ebyiri ziri eh tuvuza amafaranga igura nuko abantu bashaka ngo oya ibyo ni ishyari tureke ibyo twebwe tutunze modoka turabizi eh nose madutunze modoka byarabyarabaye byarangiye abantu tushyiraho clear umuntu yatsindiye imodoka yarayijyanye sabe nagenda be happy nta nabise bigeze ugira ku mutima wawe ubura ngo ukenere gufighting abari watumye bitinda narayigize nyuma susuko najya mbeshya se nyuma nari yagize itewe n'abantu biyumvishaga ko ugize nabise kubera iki hari abantu biyumvishije yuko ngo imodoka kuba bahava atayihabwa mbiri inyuma ubwo amahirwe ndetse sinari impari sinari mu Rwanda agiye ntabwo ndimo barahari abo bakarabinyibwirira ngo bame ngo waretse bahavu koko ngo uramushaka hehe ngende ndori ngende ndori ndi Jackson ndi Simbi ndi Rima ntabwo ibyo nabirango ndimo kandi ikindi kintu bagomba kumenya kompetisi twe turimo yari amafaranga wewe wapopinze amafaranga cyangwa murebereje ko arabashyizemo amafaranga eh hari n'abatowe n'abafana eh aho tumaze gukora ikiganiro uwo munsi nabonye urukiramende rwa ruzamuka gutya ngo eh benshi banago babizi ko bihoresha njye narabajwe nuko ngo imodoka nayo ibuze nagize nabawe ko nyine wabajwe nabi natsinzwe nabaye inyuma nyuma y'iteke 15 bimye imodoka ari nyirubwite baye mwimye nabavuga ko byari wowe kugira biri inyuma ngo ni yuba bwa dekati ngo yatake ngo bahavu sindavuga na dekati kufana nabaho nibaza umuntu aranjaka iki uzima mvuze ngo wajaka kantu bame bamenya no umuntu wabantu usuko byambabaje byaramaje ndabaho ngo nkanje kubimbwira nyuma nyuma tumaze gutsinda imodoka feri kuko bavuye amaga posti za aba wa rubuga rwa Jeanette ngo ndupostinge abakiriya bajye baza kureba filime kuri aba niyo postinge kuva twarangiza ariko buri muntu ntabwo agufollowinga oya buri muntu ntabwo agufollowinga ariko ku banyiri ubwite bato turimo muri kompetisiyo nayo postinge ariko nta kibazo kirimo ariko at the behind naje gusanga na banyiri ubwite bazi ko mbagambanira abavu niko yarabizi abavu shaka ko nawe yarabizi I think so naba bashaka ko ariko yarabizi gute se ko nzi uko ngo ni gute ba nkomparari gute bavuga ni gute ngere ndi mugenda kaba baje kukubundu bwa mara nyicira izina ngo ni muri fight ni tabaribu eh mwiperereza bitera bikubwira mwiperereza bagushyizemo yes ni tabari batari njye bijyanyeyo ribira mu magara bamenye ngo ino ndanga iminsi ibiri ngo ariko nukomeza ngo turaza kukwifatira eh ari kuzana ipingu kabisa babimbya ndi hafi kuri RBA mpita nkatera hedikota batugwe no wisobanura ndenda ndi so ubusa washinjwa gwe ngo nze ntanga amakuru kugihe ashinjwaga ko ushobora kwandi mu bantu barimo aragumura abantu kugira ngo imodoka ntitangwe doko bikomeze bishyuhe imodoka nitangwe birangire ngo ari wowe bayihaye kandi none hari ikintu nabonye bavuze ngo bamenya we yiteguye kwakira imodoka yego sha icyo kintu narakibonye nge tugiye tunavugana niba ari kunyarwanda sinza nawe nyiye nkuru ariko kubera kunyarwanda ikamanze nkwawe ufite inyarwanda mu nshingano zawe narabibonye ibyo bintu wowe ufite urubuga bita inyarwanda.com ufite inshingano uyo bita chief editor ese mweditinga amakuru mugiye gutangaza niyo mbere kubwiye ngo ngiye navuganye nawe wayamfashe nama ndavuga n'uwo muntu ngo navuganye ngo na Ndori dore ubutumwa turamwamamariza abona utumwa turica
umurongo wacu isimbwa kwa turakora amafaranga wenda ni wa undi ufite supermarket eh ngufite ucuruza supermarket eh aka tumuvuga umucuruzi modoka ngo navuganye nabo ntabwira ko ngo witeguye ngo nubwo yabiri hibya ngira ngo kumapine nishaka ngo bashye no kumapine ntabwo nigeze mvuga cyane ngo yiteguye ngo yankubeshya njankubeshya nashuka nigeze mvuga ndori naza abenshi njanga sukana no kuri libo sanda libo uri munyamakuru wa statement umuntu yakoreyo mukayanaliza bazaza ku statement nakoze nabaze ngo mbabazwa nuko bavuga batamuhe modoka ari yatsindi ubugambanye se bukakuzaho guteba ngo nuko ngo abafana banje ngo ba bigumuye ngo baraturenganyije baratwibye ngendera mu kigare cy'abafana kandi umufana igihe cyose aba yumva agomba kubona intsinzi abagomba kubona bamenye yatsinze gusa eh akeneye kubona bamenye yasebye eh hano ubwo ibyo umufana niyo ntsinzwe aba yumva ko nawe yasebye kuba yarashoyaye rero icyo nicyo uzumuntu agutoresha 5 samiris Rwanoje miliyoni imwe n'ijana. Ngiye umuntu ndamukunda reka mushyireho amafaranga. Eh. Umuntu yanoje miliyoni imwe n'ijana twicaranye. Mhm. Unoze umuntu arumva ko njye insinzwe. Insinzwe. Rero icyo nicyo kintu umubwiye sabe. Batekereza yuko nawe kuko banyira ubwite. Abibonye banyira ubwite. Gusa isi dutuye. Nya filime se. Eh? Isi dutuye bya filime. Yandi. Niyo kwabahava gusa isi dutuye iduha umwanya wo kwiga ibintu twari turimo byo mu bugambanyi bwinshi ariko umwe nari umbuzi nawe barakugambaniye se bane ntago wangambana kuko benshi bangambaniye mbizi ko barangambanira ahubwo mbafasha kungambanira hari umuntu wangambaniye saa kumi saa 11:26 muhembera kangambane yigendera azimenye katweke yo saa zayimenye gusa naramuhembye reka yamenye n'ikintu muhembeye ariko yarazi ko adushije ubwenge ari mu kagambane ngenda no ku isoko kugambanirwa wagambaniwe mu majwi cyangwa wagambaniwe mu byavuzwe sinamenye Mwese wundi majwi yanyu urayazi sabe. Harayo nayo nabonye ntangiye guselebrate. Urayazi se ubundi. Harayo nabonye gihe urubuga yewe gaso ruzi. Ariko nzi. Nose rwize rubaho. Nyuma yarwo. Kwese atazi joze ze rubuga rugumaho ko narwo ruriho. Nimba urubuga murukuyeho rero. Mwitege n'abantu bari buze kubajora. Mwe kumwe kubinzanaho. Nimba mukuye rubuga barahobye ko bamenya mwamwibye. Kubera ko wari uwa mbere mbere kuko nishaka wenda mbe natsinzwe reka mbyemere ko natsinzwe nta kimenyetso nta kimenyetso rero ko natsinzwe kuko mwakuye urubuga ari kugaragara ko natsinzwe ntubona aho uhera umufana ntabona aho ahera avuga ko bamenya bamwe buriya umufana iyo muza kumisha uru rubuga bakerekana ko umwe ndi imbere ngiye ndi wa kabiri ni simple and best ariko mwaragiye mu rukuraho abafana babona umwanya wo kubajora wanjye mbigarukamo bame ni icyo wabyigiyemo kugira wenda abafana bawe bareka no kurakara bumve yuko burya buri kintu cyose tunyuzemo ku isi gikwiye gusiga amasomo gikwiye kudusigira inyigisho ituma nyako kuba ngubu nta rushanwa arindi wakongera ushobora no kuzajya ubivamo nubona ari ibintu by'ubufu isomo nakuyemo muri iki kibazo isomo nakuyemo muri kino kibazo twagize ejo bundi nagize isomo rivuga ngo mwarakoze kunyishyura Minerval mwe mwatumye njya muri aya marushanwa narize nize mu gihe gito cy'ibyumweru bibiri niga ibintu byinshi bikomeye nubwo ndi bamenye ariko mpora nshaka kumenya nize umuntu wamubonye ikibazo ko uwo tureba atari wo wanyawe abenshi twambaye impuzu itari zacu kuri double side positive and negative zose narazize nabonye aho inshuti ishobora kugutererana nabonye aho ushobora guherekeza umuntu amara kugambanira ayanjye
nabonye aho cyo gucukurirwa umwobo gashida kusimutse bitewe no kavuye k'abantu bagendaga kandi rero wawucukuriye ugomba kuwugwamo bitewe no kumwari benshi mufatanye ugashida kunyuze hejuru utazijya mu nyirejo ahubwo ntihabuze abawugwamo benshi rero uko ubaye muri mu bintu byinshi cyane by'abantu bajye babyemera twaratsinzwe bafana banjye twaratsinzwe turekere fight Sibari ma twasa ko twateje fight reka turekere fight kuko murakeka yuko mwemo mu fighting ngo dushaka gusebya abantu ariko bame twasebeje byarakubabaje byarambabaje mubyo nabo mubyo nababajwe n'inshuti zanjye inshuti zanjye sinababajwe n'irushanwa Hari ikintu kimwe ngiye gusoreza. Ushobora gukora ihoraho n'ejo bundi. Ariko ngiye gusorezaho kuri iki kibazo. Ariya twavuganye ejo bundi ku cyumweru. Mu byamubabaje ku gitiki. Nuko bavuze ko Abanyanigeria yabazaniye mwe umwanya mu rushanwa ntacyo babamariye. Bibaje kutumara iki se ndabivuga? Bibaje kumara iki kuri twebwe? Ntabwo mbizi. Wowe bari Abanyanigeria ariya yazanye bakumariye iki? Ntacyo. Nese bibaje kumara iki ngiye? Kuri baje kuduma uruganda nyine rwaguka mu networking nabo mukageza ku rundi rwego gusa ari akuru ya yateguye filme ko bafite filme bashutinze mu minsi nk'itatu harumwe wasigaye mu director ngo ukomeye Nigeria banamamagara unze ngo tumitinge mu Nigeria yanshakaga Nigeria abonye views mfite kabisa avanga uyu muntu ndamushaka. Mutoto kutoka tawa. Eh turahura no kuri hotel umutipe. Nanjye amukuye kuri hotel mujyana indi hotel yaragiye kubamo. Tugenda tuganira. Intebe yigize inyuma bame. Yigize inyuma. Urabona ko izuba ryano nkwitse ibirenge. Izuba riri kujya ku nkweto zawe. Kandi ashobora kuyitwika. Ubundi tugiye gusoza. Nono, sasa bazageze ni mate ngahe. Uzi kunyaho dushobora gukora ikiganiro tukamara amasaha atanu. Urumva araza ariko nyuma yaho yaranshagaye cyane yaramamagaye mu Nigeria cyane ariko nindi mubihe bitari byiza nindi mubihe by'akababaro bituma nanga kujya kubeshya abantu ndabati ntabwo mpari aza ko nifite n'urugendo nanjye rwo kujya mu bihugu byo bitwegereye hari imari nari ngiye kurebayo ndigendera mbivamo njya kwishakira imari ariko mukuza kwa bara Nigeria ntago bibaje se ku networking bamaze iminsi ngaya no subundi je ntago mbizi bari kumwe na ari yakuru gusa ariko nta wundi muntu bari kumwe na mu byo bahavu yavuze muri cya kiganiro cyo barakirebye eh cyagaragaza agahinda ke niki yavuze nawo uvuga ko gihuye na gahinda kawe agahinda kanye nawo gasa nka kabahavu bavuze ko yamara higa imodoka reba bamwibye yatsindiye ngene ko agahinda kanjye kasaga ko arimo aranshyira mu nawe arimo aragushyira mu bibazo akeka ko barimo arankompara yo kuyanguranye ngo yamodoka nyitsindire kandi imodoka twari twayeshoye amafaranga hagati yanjye prince bahavu bamenya zahabu nitwe twaguze iriya modoka reka ku majwi yanjye cyangwa ku mafaranga namwe mwatanze mwese amajwi yacu ni amafaranga Prince miliyoni eshatu n'igice bamenya enye na magana atandatu bavu eshanu na magana miliyoni imwe n'ijana cyangwa ibihumbi magana cyenda by'abo Francis abandi reka twishyiramo amafaranga yabo bazanye duke magana atatu magana abiri izo ni miliyoni cumi na cumi n'enye na magana angahe imodoka yagwaga cumi n'ebyiri nitwe twayiguze iriya modoka n'inyungu ku bateguye irushanwa yesi umusoro no kazi imodoka narayirebye haguye icyambabaje nuko bampaye imodoka yo kazi buriya bamuha n'inshyashya ahubwo kuko twatanze amafaranga menshi mbame reka tugane ku musozo bamenye arababwiye ati bafana banjye nuko byagenze mu byakire nabo babwiye amasomo yabivanyemo kugira ngo murekure ajye mu zindi gahunda reka mwibarize ikibazo cya nyuma bame iyi si iyo urebye ubona amaherezo ari ayahe ko hari abantu babibaho nk'abatazayimba
Ajya batekereza abayibanje. Aha turi nagara cyo nabandi bahoze. Aha twicese ubatse no galaxy buno ushahosanga hari nk'ibikingi by'undi mukire muri 70. Cyangwa 30. Ushagusanga muri 1920. Ubutaka turimo usanga bwa rundi bw'undi muntu. Niko byagenda kose. N'ejo bundi buzaba bw'undi muntu. Isiro tuwa mureke kwiremereza. Muhe umutima wanyu kumvisha yuko ibintu byose birangira. Ubwire umutima wanyu ngo mutima wanjye tuza. Ndabizi neza ko ibintu byose birangira. Ako se bizarangira nduwe. Sibyo. Iyi si turayisiga. Tukajya ahandi tutazi nimba habaho cyangwa hatabaho. Uburenganzira bw'ushaka kubyumva gusa kuba ku isi turiho twiyoroshye kugeza kano kanya wose twipime ku munzani ibiro byacu. Ese ibigeragezo ufite bihwanye n'ibiro ufite ku munzani? Umunzani uvuga ngo kujya gupima ibiro byawe by'inyama ubwo bwawe uko wiyumva mu bwonko bwawe. Ibiro byawe bipeza ibyo ukeka ku isi cyangwa ni duke cyane n'uwagera gutya ngo twagenda. Kandi ikindi kintu mwige guha abantu basanzwe bafite n'ubundi. Akenshi twibeshya ko guha abadafite ari wo mumaro. Buriya ahubwo gukira kwa mbere no guhunga ibibazo uhana n'ubundi bari basanzwe bafite. Kuko basanzwe bafite nibo banyiri ibibazo bikomeye cyane ushobora kugiraho ingaruka. Ariko ibibazo by'umutindi nta kibazo ngiye byangarukaho. Kumuha umuceri, kumuha isukari, kumuremera aranshimira. Ariko kwima umukire nshaka kuba naha cyangwa ukeneye guhabwa ibyanjye ni rwo rugamba rwa mbere rwo kurangiza ubuzima bwanjye. Twiga gufata abantu bafite tukabaha n'ubundi byo tubona bakeneye kuba bakeneye kuba batwara. Iyo ni isomo ry'abamenya. Ubu ngubu iyo udafite imbaraga zo gushwara ntabona n'imbaraga zo kurwara. Ubuzima turiho ku isi twiyoroshye kandi ibiro byawe nimba ubona ari bike byongerera uba ufite byinshi. Kuko wowe ibyinshi afite abikuzaniye byaguturitse. Kandi bike byo bimushyire nta kintu byamutwara. Sinzi ikirimo ndavuga muri macyo. Ndabyumva hano. Nimba ufite ibiro 50 by'isukari. Sibyo? Njye nkaba mfite ikiro kimwe. Kukuzanira ikiro kimwe cy'isukari nkashyira kuri bya 50 byawe n'ubundi nta kintu biba bize kugaragara. Buri uyu mufuka w'isukari niwo wawushyiramo ikindi kiro kijyamo. Sibyo? Ariko ikiro cy'isukari ntabwo giteretse basusemo umufuka w'isukari bigaragara ko ibintu byamenetse. Mwige rero gufata bya bindi byanyu bike mu biha bifite ubasha bwo kwikorera byinshi. Imana z'abandi bamaze kwikorera byinshi mu banira b'amahoro mu bahundagazaho umugisha w'ibyinshi bafite. Kandi twiga kurekura kuko akenshi dukora n'ibintu tutazi ibyo turimo turakurura. Bashobora gufata inzu bagashyiramo sawundi y'inka bagashyira n'ikiziriko hanze ugakurura ukurura uzi ko wakurura inka kumbe murakurura intare. Kuko utazi ibirimo imbere urumva bafure irimo irabira nk'inka kumbe ikiziriko kiziritse ku ntare. Urimo urakurura utazi ibyo murakurura. Benshi dukura tugakora n'ibyo tutazi. Twiga kurekura mu gihe wumva ko ikintu wagikura kikanga kiri kure. Nufata ikintu ukakigundira ukumva wapi
abenshi bakure ntago zi byabayeho kandi wakubuza ikintu kireke nimba ugiye kuri riboka kugira ngo sabe no ni no ni no ntabwo arimo yes baguhakane we kugenda ngo ujyara ku ruhande ngo kubera ngo ngo bambwiye ngo no ngo reka njye kwemereza ku ruhande bitseri azankenera tubivugane haye bitseri azarega urwego rwe afite agushyikiriza urundi rwego agushyikiriza nyuma y'uko abonye ibye byarangiye iri urwego rwo ruzakongereza urundi bigeza bisanze ahantu hawe nyine hawe nyine hari kasho iba muri kasho nujya no muri kasho ukongera kuvuga ngo no bana n'imfungwa neza bazongera gufungiye muri kasho mu yindi kasho kubera n'abantu bafungiye muri gereza iri enkiri mu yindi gereza twiyoroshye twige sabe kwiyoroshya kandi ntagahora gahanze sabe ntagahora gahanze maze kubibona kugeza ubu noneho imana ishimwe ko imyaka 30 nayujuje maze kubibona narasobanukiwe ndakuze noneho ntagahora gahanze uri muramyemeraho ahantu uri ejo bundi ntagarahawe kandi abantu bajya kwigisha batindi gukira mu bigisha gukira ko bakira nabi umuntu arakira akarenga inzego njyewe gita ubukira buhere nibyo ndi nakwigishije ngo gukira abo nibakubonemo umukiro bya bintu byose nakwigishije sabe uyu munsi amen amen ahubwo bakabona ko wakiza ubuhere niba ubone ko umutima wakize ibikomere byakize no mu mutwe wakize aho mu ntaki ibyo byose ntabwo yagize bikira yakize ubuhere n'ubukira buhere ngo nkira buhere n'inkira buhere ngo nyine ni ku ruhu babonaga gusa yakize ubuhere n'ubuhere gusa rero sabe ubuzima bwawe bwa buri munsi isi tubayemo umunezero iduha wa buri munsi twige kuba udukize imana iduhana umugisha mu gukira dusabira abana bacu mu gukira dufashe ababyeyi bacu dufashe inshuti zacu n'abandi batugiriye akamaro ariko twige kuba twiyoroshye kandi twige no kurekwa ibintu byose ntabwo ari ugukuru ibi bizashira sabe ngwingero oya zirahari nyinshi ntazuze zirahari uzi abantu bari abaminisitiri batakira abaminisitazi uzi abapolisi batakira abapolisi uzi abakire bakenye uzi etaje zari ziriho ahantu zari zikaba zitagihari uzi ari bafite ubuzima kuko ubu dushobora kumubaza ugasanga nta buzima afite ibyo byose rero biva mu kutumva mu kutumva ko ikintu wakurura ari aho kigera kugomba kuba kukirekwa ko nyiri kukizirika afite impamvu yakiziritse iyo ikire kure kandi akenshi batanga na gasopo bakakubwira ngo no ahubwo kubera kukumva ko ukize ugiye kurenga inzego iyo no ukayumvamo yesi igicucu cya mbere mu buzima kibaho tujye gusoza igicucu cya mbere cy'ubuzima bwa mbere kibaho ni ikibona ko nayo byo kikamerekeza murakoze murakoze cyane bamenya kubwo kwitabira ubu butumire ikindi ugatanga inyigisho ikomeye yo kongera gutekereza ku badufashije cyangwa se ku babyeyi bacu duke dufite tubatekereze byinshi dufite tubaheho abafite tubahe abadafite tubahe mu byo wavuze ni utwo nsigaranye wakoze cyane kandi abafite byinshi bazongererwa aribo duha cyane kuruta abadafite kandi niko nashaka ko abantu biga kandi atandukanye ibyo bajya bumva gatandukanye ibyo byumva abafite byinshi mureke tubongere ahubwo tubane nabo nidushaka byinshi byabo dushobora kutabasha kubyikorera ushobora gusaba umugisha wamenya ngo mane ngo rwose amazi viyuzi zabamenye zikakwanduza sida
Sibyo wame. Ushobora gusanga fite umuterekero utari uwawe. Ugasanga urimo urifuza ibintu byawe menya ndaje ke fusing zame ugasanga mfitemo umudayimoni mubi. Ugasanga mfite umuterekero mubi. Ninuguha birasaba kuzajya urara buri munsi uhagaze hejuru y'inzu. Wakwakira ibyo ufite. Hari umushinja nabonye wigisha avuga ngo Imana yishimira umuntu wakira igeno ryayo akarishimira. Isomo tongezeho uyu munsi. Igicucu cya mbere si ikiyobye. Igicucu cya mbere ni igerekeje wayobye. Ikindi cya kabiri twize uyu munsi. Mwige guha abafite. Kuko ni nabo bazongererwa. Murakoze cyane.